Yaka turabe again ikigende gisoka rimwe mu myaka 500. Mambo vipi? Nuko dutangiye filme yacu. Nakubwiye gwabonye duhinde twinshi cyane. Iyi none ije je gutwika. Je gushimangira ko ndumwe kumubumbe. Bimeze bite? Yeah. Nakubwiye nguje ni mwa musore ushimwa n'Imana n'abantu. Hari umugabo numvisha utwika guri. Gondo umusore ushimwa n'Imana arategura. Yake! Bimeze bite? Nuko dutangiye abahinde buriya batangira basenga Imana yabo. Dore niyo. Nuko dutangiye filme. Umva amagambo dutangiranye. Wabonye ibihinde byinshi. Ah, nako mumaze kubimenyera. Nari ngiye kuvuga ngo mbaza ni igihinde cyiza. Ubundi ni ryari munzi mbaye ibintu bibi. Bakise ko imirigaya. Bimeze bite? Ko imirigaya. Nuko dutangiye. Bimeze bite? Nakubwiye ngo bakazanye True Art Entertainment. Ndetse ku bufatanye na United. Nibo bakazanye. Abakinnyi ni ibyamamare. Enwa gasobanuye nawe ni ikindi. Ndatwika. Ubundi gahunda ni ugutwika n'ubundi nakurama kudapfa. N'ubundi ejo wanapfa. Utana twitse none reka tujye dutwikira icyo. Aske. Ere none se kumba nateguye. Nuko dutangiye filme yacu. Bimeze bite? We wicare hasi mwe gusa. Upese neza. Ubundi turyisi. Turyisi. Babu ndakuruzi n'abakiriya bawe. Mambo vipi? Nandengeye nakusikia 5 kwa 5. DJ Kabosi ndakuruzi aho ku magaraje n'abakiriya bawe. E na sakise na tumuteye PC. Rakesh Roshani. Abo sina bakagize mu ruhare. Samiri ari ya lavi kucana. Devu Kohiri Ibrahim Ashiki. Ende ntago bategura. Bafite amazina. Ntago batwika. Undi ari amazina umva umuntu yitwa. Kavuga ati ibi bintu bazabishobora. Dutangiriye mu kirere batwereka. Nata. Is Brahman Mitaro Hazaro Group. Dutangiye batubwira ati hari inyenyeri nyinshi cyane mu isanzure. Ndetse izo nyenyeri yose iramwe byita isanzure. Use Milky Way. Ibyo nibyo bita ngo ni inzira nyamata mu Kinyarwanda ariko njya numva mu byita. Very pretty jo ex. Umugabo wanje wari umunyesi yatse mugerekeranye n'ikirere. Yakash ganga ki tarah. Yajya gabwira ati galaxies hain. Ati ara amasanzure menshi mu nzira nyamata. Even be ho sakta hai. Ngo ndetse ku mibumbe imwe n'imwe iri mu kirere ngo ashobora kuba hariyo ibindi binyabuzima cyangwa se hariyo ubuzima. Iki magzata. Ati umugabo wanje intego ye kwari ukuzashaka umubumbe waba uriho ikindi kinyabuzima mbese arebe ko yavugana n'ibinyabuzima biri ku yindi mibumbe. Nibwo yaje kugenda akora ibintu by'ibikoresho bimeze nk'ibyuma abasha kubikoresha akusanya za data. Sound signals bheja karte. Aragenda gukorera amajwi ashobora kohereza mu kirere. Kuko umugabo wanjye yizeraga ko ijwi ridapfa. Ati kuko ijwi buriya rishobora kugenda mu maonde rizenguruka hirya no hino mu kirere. Umugabo wanjye yizeraga ko cyangwa se yumvaga ko mu yindi si. Koi unki sound signals. Hashobora kuba hariyo abandi bantu batuye ku yindi mibumbe ku yandi masi bashobora kuzumva ijwi rye nabo bakamwoherereza sinyari bakamusubiza. Niko ngo umugabo yizeraga. Ati umugoroba umwe rero byagenze ute. Umugabo icyo yakoraga yakizaye yaragenga akusanya za gadgets nyinshi akusanya data akajya yohereza amajwi mu kirere ya sinyari akavuga ati ku yindi mibumbe nimba haba y'ibinyabuzima nabyo bizansubiza. Mbega yari kubitera kamu abitera bip arebe ko byamwitaba. Bimeze bite? Ku mugoroba umwe umugabo yajano ayo ni amajwi yoherezaga mu kirere. Umugabo yohereje amajwi mu kirere. Yohereza amajwi mu kirere. Iyo hereza amajwi mu kirere. Katururi n'umusaza. Umusaza yohereje amajwi mu kirere. Bimeze bite? Umusaza ibi bintu arimo murabona azabishobora. Umusaza co yoherezaga amajwi mu kirere ku kanya ibyuma bye birasima sinyari zirabura birongera bigarukaho. Muze kugira anabona yumva amajwi barayamusubije. Muzari hano yarasubijwe. Na wa majwi yohereje yarayasubijwe. Ni umusaza. Uyu musaza mbona hano aratwika. Director mwiza cyane w'amafilime y'ibihinde. Mbese arategura ibinde byinshi mubona aba yarabibereye umuyobozi wabyo. Ni icyamamare. Ndetse ngo ni nawe ubyara erotike irusha aratwika.
musaza zanu bimeze bite Sonia we Sonia umugabo hamagara umugore dore mugore nguyu umugore amasi nenye kuri bamwitareka uyu mugenjura aratwika bamwitareka bimeze bite ikibazo ki ngwino urebe hano bari kunsubiza amajwi yohereje ku yindi mibumbe kundi mubumbe hari abamusubije muri se majwi umugore biramucanga mugabo ushakoleke is octobet kes nakoze amajambo ya omu atinko computer tanje ndabifata mbiyoreza muri computer mene space me sound signals beje noheresha ijwi kuri uyu mubumbe mu kirere dunia se kisika jawab ara sanga waro ndi muruturuka mwisanzure unyoherereje chief the base sonia ibyo nashaka mbigezeho yagasani space and robin tujya kubwira ikigo gishinzwe ibera mu kirere niyo magambo umugabo yafuze ese sasa ku kigo gishinzwe ibera mu kirere they talk to you dr mera oh, did they say hello none se abo bantu mwavuganye mu kirere bakubwiye ngo bite was an earth bakubaje ikirere ukuru kimeze mumbabarire this is not a kina gari mikino sasa umusaza yagiye kubwira abantu bashimakora siyanse bandi barenze bakunda kwiga ibibera mu kirere bamugira umusazi barabwira tuno si ryo jwi bagusubije ryaje bakubwira ngo bite amakuru ibi bintu urimo urabona uzabishobora niko bamubwiye dr mera bamehela research center de urabona kino kiko cyacu gishinzwe ubushakashatsi isi research milage ibyo bintu tumaze imyaka tubikoraho ariko kucariweho baje bagahamagara bishoboka bite kubera iki hoya biye mwisari zindegi ubusima bwanjye bwose nabwiye kuri buno bushakashatsi noheresha amajwi mu buryo bwa waves insumizi nwitki ndetse nagiye gukorera instrima rimeske bad nyuma y'ubushakashatsi bwinshi ubwo noherezaga ijambo omu ariko nanone rishyizwe mu ijwi none si omu ni icyo ubundi uvuga om is a hindu religious word omu ni ijambo nanone ry'idini ryacu ry'abahindu rifite za vibration nyinshi your religion is eh kumbe wizera na bya bintu by'amadini yanyu sasa abantu bantu nyine ubusanga ari abanyesiyanse bahatari ntarwo abizera ibintu by'Imana umugabo avuze ko yizera n'Imana bamugira umusazi Dr. Mera they batukubwire Dr. Mahira kurota kuma nguhagaze naka ari ibintu by'ubunyanga mugayo umugabo bamugize umusazi leave me sir munyesere nyakubaha basi reka mbibereke Dr. Mera uri kwangiza igihe cyacu cyo banze no kumu umwanya ngo babirebe ubushakashatsi amaze igihe bwa kamugiriye akamaro babuciye amazi bambwiye ngo kurota amagazi ku manywa na amafosti ngo nijye kuryama ntabwo bazi ko buri bushakashatsi bwose cyangwa buri fumbuzi n'ubundi bitangira ari indoto तुम दिल छोटा मत करो संजय संजय विचिक ने जी नु मगोरे वे या हर नहीं बात को पहले ठुकरा इस सुबंध कौनसे कुआंगे जी तेज चले सुजी शाशा अरे कोन्यु मबा काजा कुए मेरा नाट कभी नोरी बितुबा ये हो बाफ़शिंज़ जरा बारी जेंदरा नु मगोरे नु मगोरे संजय इस तरह शबका किस ब्रह्मांड की वो दुनिया है कोई इंदी सिरारा मुझे संजूरे एक दूसरे से करोड़ों मिल दूर है इस सिरी मुरी मिलियों ने यिंच कुरे चाने मैं मिल पाएंगे ऐसा तो सिज़रा दूर है ना बाबा नु बतूया मुरी यो सिबा कुरे जिस तरह हम जान कुबेर चिबी दशबका तो क्वाजी है कुकोयेजी क्वाजे शिप जोगा शुरियो उसी तरह वो भी हमारी दुनिया के बुरे अनिप जब इंजेबुसी में बितिये कुरियो मिबुंबे इंदी चाकुरा यो मस्सी बिरा शाकु तुमोना उड़न तस्तरी यानी आतिकान यूएफओ निकेंच जी यिबोनुंगा हे उस देखे गए अन इडेंटिफाइड द फ्लाइंग ऑब्जेक्ट निप जब बिता यूएफओ मुकबरा जेंडा अरे मंजरा जेंडा आते त्वाजी तुम निबिंदी बिनु बिसंगे बिजोगा शुरु मुचिरे रे बाई बोना चंग सिबिन बिगुरु का तुतासिब जारी बिजो गरे मंजरा जेंडा ये लाइस ऑन ऑफ क्यों रही है कुछ अब तरह को आकसिम मुकबरे कुछ जेंडा amatara ngo arakazima amatara y'imodoka ibi ni ibiki banyarwanda radiyitangira kujyaho yanga amatara arazima arameneka ntaci yakozeho reba hansi hariyo mugabo kureba abona urumuri rukuzenguruka yagasani mbere y'imodoka ye UFO unidentified flying object niko bajya bavuga atera ibintu bakunda kubona biguruka mu kirere ari byo bakunze kwita UFO bakavuga ati se byaba ari ibyo gajuru ni ibyo gajuru bya za alien se bega bataramenye ibyo ari byo nago bari indege niko mugabo yavuze mugabo ararangara ntago nabyizera we ntago nabyizera we banze kunyizera none ba bantu bari yiziye dore imodoka kubera kurangara ngira ajya kubarenza umuhanda umugore arayigarura hey parika nabi umugore imodoka yisotse mu gutyo kandi aratwite imodoka iparika nabi iri mu mugabo dore imodoka ngirashya dore imodoka ngirashya umugabo aravuze ngo banze kunyizera none ibinyabuzima bivuye ku yindi mibumbe cyangwa ku yandi masibiriyizi umugabo nuko yapfuye
एक पल में जिंदगी भर के सारे सपने टूट आते मुकान्या गतिन दो तोसु बुझने बगान जब गोस ज़ारा जीरिते दूसरी दुनिया को खोजने वाला मगर वो अंजो शक का कुम्हनी भी रखूं यिंदिसी इस दुनिया में ज़ारा जी न वजी यहूबु को मुयिंदिसी मगर वो नोको ये पुयारी को तुगानी रीरा उनके बाद में कनाडा में किसके सहारे रहती उसी जन आबुंदी वफ़शन निफ्ते मुरी कनाडा इच्छो जन उम्मीद न वांजरो हित यारा चिरी मुतो इसलिए यहाँ अपने घर आ गए इनको ना गरुत्से मुरुगो हानो आपकी बातें सुनकर मिस मेहरा उन्हें चिशुकुरे कुफगरेरो जे पूरी केस हिस्ट्री समझ में आ गई उन्होंने उन विषय अमाते का यो सुकोबी मेज़े के दिमाग की एक्सरेज हैं आतिसास इच्छनी जुशानियो चाफ़श के नानो ने नस्कनेरी बड़े बम मुटको उम्मगा ना उयु मुगरे वित करो हित उयु मुगरे वे मुकु मगबे यको जिमानो कुयु मुगरत कुई थे सास मुगरे आश कुब्जार उम्मगा ना वितर वित करो हित रोहित इंगो बा मुपिम्ये मुटको बड़े बे हफ्त चे चिबाज ये देख रही आप ना तुनो तुनो तुम्हेरो तुरी मुगोंगो कुम्मगा ना वावे batwita glosses bag par chok lagne ki wajah se hota hai ati tuno tuno tuza mu bwongo iyo bwongo bwa bwangiritse cyangwa se bwakomeretseho gato katururi dr sap rohit ari kibyo bintu nago byigiziba kuri rohit umwana wanje smera byarabaye miss mahira ubwo akoraga imanuka wagwishije inda cyagiye akoraga imanuka dutangira filme ari kumwe n'umugabo w'imukanya kide bag par chok lagge ubwongo bw'umwana wawe rero bwaje gukomereka ari mu nda yesa kano gacuma na kubwongo bw'umwana wawe karangiritse wagira ngo bamurashe mu mutwe niyo mpamvu umwana wawe rwose ubwongo bwe butajya bukura niyo mpamvu ari n'umunyantege nke mu myigire ye umwana wafite imyaka umunani ariko iyo umurebye ubwongo bwe bumeze nk'ubw'umwana w'imyaka ibiri ndagira ngo ukurikire filime uyu mumama cyagiye disi umugabo wakora imodoka umva ikibazo cyabaye yakoze impanuka twite ku buryo yabyaye umwana amaze kugira imyaka umunani ariko uwo mwana ngo ubwonko bwe bumeze nk'ubw'umwana w'imyaka ibiri umwana w'imyaka ibiri urumva nyine nta gahunda baragira i Kigali kandi umwana w'imyaka umunani nyine abasigaye yigaba n'uwambere atwika azi na roki ko ntwika ariko umwana w'imyaka ibiri nta gahunda baragira nta n'ubwo abaza uburyo ntwikamo ati umwana wera ubwo afite imyaka umunani ubwonko bwe ni nk'ubw'umwana w'imyaka ibiri ibi ni ibiki banyarwanda jaban hone ke baad bhi uski mansik umr kam ati mfite ubwoba ko umwana wawe nanakura azaba ikigabo ariko ubwongo bwe bumeze nk'ubwo uruhinja mbega babantu bavuga ati ntago yuzuye hey yagasani iska none se mugabo urana muto hari koko ilaj hai umuto urahari brain corporation umwana wawe ni ukumubaga mu bwongo ariko nitumubaga mu bwongo kimkya nimo mubaga iki इस केस में कामयाबी के चांसेस बहुत कम हराम हिरगो मच्छे युकुम्गानो वे तुम बाजे मुबगोंगो यारो कोका अगर ऑपरेशन फेल हो गया तो पूरी बॉडी को मुबगानो वे तुम बाजे मुबगोंगो बिकांग बिकाजेंडा ना भी अशुभ रखो बा पराडिसु मुबिरी वे वोसे मुगोरा री कांग चांगवा कनाप्फा बिता जेंजेनीज मुगोरा ना कोरीची Rohit kese kintu mfite usibye Rohit mu buzima bwanje katururi Mese niko sakti Rohit ntago namubura sinshaka kumubura ese ibi ni ibiki katururi wo khud 8 baras ka ho gaya hai yibutse wabwira tumwana afite imyaka 8 ariko ubwongo bwe ni nk'ubw'umwana w'imyaka 2 jaban hone ke baad bhi uski mansik watumwana wazaguma mese nk'umwana nanakura ibaza ariko ibaze kuba umwana ari umugabo tuvuga ngana nkanje ndi mu myaka 40 ugasanga umwana afite ari gutekereza nk'akana k'imyaka 5 mama byamuteye ubwoba ati umwana wawe na gahunda azagira i Kigali yarebye umwana we du umwana DC mama yatangiye kumwigisha gucuranga gusa umwana afite ikibazo ku bwonko ihi yo dorutwinyo DC umwana na gahunda aragira i Kigali bimeze bite barakwereka umwana yazaga gukina kamena ibirahuri by'abandi bantu John River Rohit Arise kwani Bore onkere sukwani Almar market de kongo wanya ngirisha nzu yange rori kumbwira ngo sorry bari kumena ibirahuri warning ndabaha gasopo ya nyuma mwanzererizimo yakabagal nu ndimura mukamumene ikirahuri ndabafunga lakilana John River ngo yabafunga bamumene idirisha imyaka yari 10 ye Rohit we arinza asaza kimena ibirahuri by'abaturanyi ese naba naraguhemukiye cyane narakubabaje nanone umeneye idirishya ndabikoze ariko mbabarire umwana yarakuze ariko aracyameze nk'idage n'umudage ibi ni ibiki doro akina n'abana bato kandi afite imyaka 20 na
ari muri 30 umusore ari muri 30 ariko akina nabana b'imyaka 5 bakina biye uyu nawe aracyavuga ati mwameneye ibira kuva hasi kugeza hejuru iyo izuba rije ririnjira imfura yazi ikinjira ivumbi rikinjira kubera ibirahure mwabimaze ntugire ikibazo njyewe n'inkura amadirishya yawe nzayatunganya umugabo amaze kugeza imyaka 30 ariko iyo bamubwiye ati ibi ni ibicuri kumena ngo ninkura ngo amadirishya yawe nzayakora wa mwana rohiti afite ikibazo mu mutwe none se utegereje kumera amahembe warakuze umeze nk'igiti cy'inurusu cyangwa uzareshya nk'umunara wa tu efuperi we amadirishya tuzayatunganya we dutukira inshuti se uhita umenyera oke banza uduhe 500,000 n'ijana tujye kugura amadirishya isa n'amafaranga tukugurira ibirahuri umusore arinze agana atyo avuga ngo ninkura dore mama we ari gushaka amakaye yo kujyana ku ishuri umwana wanjye agira vuba utaza gukererwa ku ishuri yiga muri primaire aba yaje no gusenga uyu munsi ni umunsi w'ingenzi kuri njye ngiye kujya muri indi shuri ngiye kujya mu wa 7 uze kunyita ubwo ni nko mu wa 3 primaire wina umugabo w'imyaka 30 ndakwinginze nyagasani avayo do mama bari kumutegurira udukayi na marete ubundi umusore ngo yakaba yararangije kwiga ari no gukorera amafaranga atwika ndetse afite n'urugo rwe ariko yiga mu wa 3 primaire ibi bintu murabona zabishobora nayi class me prani books lake thodi jate mama kutari kumpakirira amakayi mashasha kandi ngiye muri ndi shuri nibitabo tum 7 standard manager ntago uri buze kwimuka wa CB yarazi kagiye kwimukira mu wa 4 kumbe ya CB ye kino Wichi none se inshuti zanjye zose ko zagiye ko zimutse weho watsinzwe bagusibije yiga mu wa 3 primaire ku myaka y'30 nanone nasibiye yego yatsinzwe njye ndashaka rero kujya mu ishuri umwarimu wacu ni mubi niwe wanya iby'amanota ndiga cyane nkavunika njye yansibije abandi bose bimutse njye nta nubwo nzasubira ku ishuri mva umwana ngo arivumbura ririya shuri nabo bazaryiyigiye niga cyane rohiti nawe uzatsinda umwana yarivumbuye mu ishuri ryacu haraza kuzamo abandi banyeshuri bashyashya mu wa 3 tutamenyeranye bongere bane nyuzure banseke banyita amazina mabi banserereza sinshaka kujya ku ishuri nyagasani ati haraza abandi bana bane nyuzure urumva kwiga mu mwaka wa 3 wifitiye na kiriya kibazo cyo mu mutwe abana bato nabo hari igihe batafite ubwenge bakaba bakora inyuzura bakakwita amazina bakajya gute wavuga gutyo rohit ko promote karke 7th pe bhejna uragira ngo rohit tumwimure mama yaje kumusabira imbabazi umwana wawe rero ntago yakaba yiga muri iri shuri special school ubundi hari amashuri adasanzwe yagenewe abana nk'abariya bafite ikibazo mu mutwe nano twamugiriye imuye kumwakira ariko muri uyu mujyi tubamo iryo shuri ntari hari nagerageje kumwohereza muri deli ati nanjye ubwanjye ndi kugerageza ngo banyimurire muri deli ati deli byibura bafite amashuri adasanzwe y'abana nk'aba ngaba ati chairman wa banki nkorera yansezeranije ko ari ikibazo cy'umwaka ubundi bakanyimurira muri deli gukorerayo nkajyanayo umwana wanjye fasha bwanyu mu mwana wanjye mu mwimure ni ukuvuga ngo umwana byibura kugira ngo arebe ko atareka ishuri mama yagiye kwinginga ngo umwana bamwimure agejeje imyaka 30 niyo ari mu wa 3 primaire cyo parasan nti karte abarimu ntago bajya bagirira favera abanyeshuri or per istara tarakki n'ubundi umwana wawe kumwimura muri ubu buryo ntacyo bizamufasha nta kintu biri bumufashe padiri ndabizi n'ubundi rohiti ntago azigira bicyo nshaka kwaba cyo ndetse nta nubwo azigira abicyo papa we yifuzaga kwaba ariko basi kubw'ibyishimo bya rohiti mubimukorere ndakwinginze mumwimure kugira ngo umwana wanjye byibura amwenyure yaranarize n'ubundi madamu arabizi ko kwimura umwana niyo bamushyira muri kaminuza nta kintu bizamumarira uriya mwana afite ubwonko butonya bufite ikibazo ariko byibura yishime mama mushimisha umwana avuga ati nanjye ndi kwigana n'inshuti zanjye sawa madamu mahira ngiye kubigukorera ariko ni ubwa mbere n'ubwa nyuma rohiti barakwereka yaje kwigana n'inshuti ze mani wimutse se yimutse amaji
के याशी हनु और y बराबर है 8 के निम्बा एक सरिकांगाही 3y कितना हुआ एक सी गुक्तेरण्यो एक y बिच्छी निबिच्छी यामी बारे निन बरातुकी कुयारबदार तेरण्यगत्ता तुतेरणी जेहो बामुशिस मुंगाका अजामुराबादी बाजामुयकरी ये गोरहित x plus 3y equal to x गुक्तेरण्यो गत्ता y जिंगना नकांगाही पी Nagahunda rajira umwana yavukanye ikibazo ariko nawe nagariwe ikibazo yavukanye hayi mwarimu mwari dore igisubizo very good jizo cyane bilkul sahi iki gisubizo nicyo sha nicyo koko se yego bar tumhara hath class mein sabse ariko ubutaha uje uzamura akaboko mbere yarabera yakoze igisubizo dore ibyishimo yabera koze igisubizo cyanyacyo Dore wandi nchuti ze yavukanye ikibazo ibi ni ibintu bibaho ndetse nubona umuntu yaravukanye ikibazo gutya mujye mu muba hafi barakwerekawe n'abana dore abana bangana udukobwa tw'imyaka 6 na gurude we ni imyaka 30 na niyo generation ye izo nchuti ze yeah bega ni generation ya pazo iyo generation ya pazo nayo iri muri secondaire nko mu wa mbere bimeze bitesha dibu hakurino in panchiyo ko de ati kuboniza inyoni indoto zizamutse mu mutima wanje indirimbo z'abana nyine ati tugenda kubutaka ariko tuzakora ku kirere bimeze bite nabana bavuye ku ishuri bagenda batera amabuye inyoni nyine nabana nabana bimeze bite bakwereka umusore ufite ikibazo mu mutwe avuga ati kubona zino nyoni indoto zisa zizamuka mu mutima wanjye bimeze bite amazina nyakuri ni Hirotik Roshani chalte hai par Ati nubwo tugenda ku butaka ariko tuzakora ku kirere nabana nyine dore ibintu waba arimo ariko we nabana bangana b'imyaka 5 yauri yaraguye bakamuseka dore abana bangana mu mutwe angana n'aba bana ahubwo nimba batanamuruta mu mutwe ariko mu gihagararo ni umugabo w'imyaka 30 na bimeze bite bakise ko imeri gaya ndetse nuko tugatangiye gari ya moshi we tuve mu nzira nyine n'abana baje yakora ino ngabwira ukuntu tuzagera ku kirere nta mababa dufite ikintu cyose kirashoboka icyo ari cyo cyose burya cyaba ati rega burya ntabwo tworoshye akahita nifunga bimeze bite n'abana bato ati mbwira uburyo tuzagerayo kandi nta mababa dufite bari basukuru bazagera mu kirere ati burya byose birashoboka icyo ari cyo cyose cyane aba kuko ntabwo turi ibigoryi abana bari kwikizere hano ati tuzaguruka tugere ku kirere kuko ntabwo turi ibigoryi niko abana bari kuvuga nuko tugatangiye mama yagiraga gutya akabasohokana umwana afite ikibazo nyine ndabapinza ndabapiza ndabapeja nawe noneho ntanavuga neza tumurekure abana bamurusha ubwenge baramunaga turaguhamije arababara arababara nawe ni umwana mama ngwino ndakuregere mwebwe murebe gusa umunsi umwe ati umunsi uzacya abantu bose bifuze kunsuhuza ati abantu bose igihe kimwe bazifuza kunsuhuza n'amagambo y'umwana buriya ntari kwitwikira uyu mugingo ninde wakwifuza kumusuhuza mama yakumva aya magambo akababara ati atwereba gusa umunsi umwe
umunsi uzacya. Okay. Abantu bose muri isi bifuze kuba bansuhuza, abayiha ibyizere, ati abantu bose bazifuza kunsuhuza ariko iyi ibyizere. Na mama yaje kumusuhuza, mwana wa reka mfe kugutwikira ariko nta gahunda uragira i Kigali. Mama akavuga ati ibyishimo, ibyishimo bizakwakira. Ati umunsi umwe mwana wanjye ubuzima buzahinduka. Mama bari gukomeza umwana we. Mwana wanjye icyo gihe nta muntu muzaba muhwanye hano ku isi. Mama Disa yasohokanye abana bato n'umuhungu we w'imyaka 30 na ari kumeze nk'akiri umwana. Mama nawe akamukomeza akamubwira ati buriya nta muntu waruta umubyeyi. Ati igihe kizagira ibyishimo mwana wanjye bigusage. Bimeze bite? Ati tugenda ku butaka ariko igihe kimwe tuzakora ku kirere. Bimeze bite? Atariko tuzakora ku kirere. Bimeze bite? N'abana abari kumwe na mama. N'umwana wifitiye ikibazo nako ni umugabo ufite ikibazo nari nibagiwe nanjye. Barakwereka hakunino hari izindi moto zinjiye mu gace. Izi moto ni iz'abandi. Ubundi abahungu bangana be bakagombye kuba bari kuma moto nk'aya batwika, ariko cyo kiracyagenda kudusikuta. Hari abo bahuye nawe, hari abahuye hano. We wa mukinga muve mu nzira mwatwanamo. Jewe se subira inyuma. Abana urabazi ukuntu bafunga umutwe wapi wana bitumenyera. N'abana areba abana bitumenyera baba batunyujijemo ijisho. Turanze arabe ko mukaraga imitwe uri muremure ari kugendana n'utwana duto. Nta n'isoro ugira ava mu nzira. Musubiza atazakumenyera. Nitwe twaje mbere. Nimwe musubira inyuma rero mukuri ama moto yanyu dutambuke. Mwabakinga mwe imodoka zacu ntabwo zisubira inyuma. Ndabahamije. Sasa izi moto zabo ngo nizisubira inyuma. Kigoryi gitangiye kuvuga cyane. Mariya ziriya mbwa ziri kumoka cyane Rohit, reka tuzemeze. Reka dukoreshe formule 320 ngo bakoreshe formule. Dore abasore bangana n'ubundi ni uko batwika batambuka barya n'ifoto n'ifoto. Amukubita rimwe ni ubwana bw'uburara. Ugenda we n'umwana bacishane n'ibimoto byabo barabigusha. Mubafata n'amamoto yabo barayagusha. Katurori aba barabakurikira baramukurikira hatukwa inkuru muri zo niwe bakurikiye. Ubwana hano buri kwirwanaho. Bimeze bite? N'uburara shawo uyari gucaho mbega n'abana b'abanyarugomo. Avayo imbere hari bariyeri arabanza abana bumva ikigurudumu. Mbega twaye ikigurudumu aba moto barasigara. Bimeze bite ku kigurudumu cye? Abana ku kigurudumu abatwika bica n'amagini. Uyu nawe ni umwana dore ngo arakurikirwa. Bimeze bite? Katururi umwana yaje akuri no muri karitsiye. Yaje muri karitsiye yacitse ku kigurudumu cye muri karitsiye ari gutwika yakurikiwe n'abahungu bangana nawe batwara amamoto. We kubera akiri umwana twara ikigurudumu polisi ibyivangamo. Ndatwika we ngufushe ngiye ku kigurudumu cyongi ngufushe ikisiki. Afanda vayo afande mwaramutse. Aplog agar burana mane to puchu nimba nta kibazo nababaza impamvu mwihutaga cyane. No muratwarira ahantu hatemewe umukinga tugwishirije mutariruka. Nta mpamvu n'imwe cyangwa urwitwazo rwatuma wica amategeko y'umuhanda. Bano bandikire konterivasiyo cyangwa ntagusa uwondiwe. Uri umwana wa Collector Alban Saxena Raj Sukwani in a double. Fine lagao. Acha ji. Aur ye news local paper mein bhi dal den. Mumwandikire ko telefasiye shobwo mubishira no mubinyamakuru. This area ga in charge. Abantu bose bamenye ko nje inspector kandi yo ndi mu kazi. Nina hikar sakta. Nta muntu urenga ku mategeko.
कलेक्टर का बेटा हो या खुद यार उम्मीद है कलेक्टर बेगन उम्मीद है ना उम्मीद है बात समझ में आ गई होगी बाबू ये कौन यार उम्मीद है चांगो अरिना वे पापा वावे न वातारिंगा कुमातेजिको कंचे बाहर बेगन या ओ ब्लडी हरवंस चिगोड़िया रिफंच फरार कुम्बे तू फेरा तू करो क्या कुनीनो मुझे बार तुझसे ज्यादा उसी को ना चिकोड़ी चिकुरेंस ना मसाज भी नहीं हानु होगा फैक्स करता है कि मैं आ रहा हूँ लेकिन कहाँ रहा वो आने वाले शिफ्ट फैक्स में किरण गुराशे सीम करने के लिए कहाँ आता है इडियट हाँ मेरे को क्या चिर रहे कोई गालियों से स्वागत कर असे बस इतना कुबाच चिर इसको भी तुझ ऐसे ही वो मुझे नहीं चिकोड़ी Agasano na nuko ya nyambi na ni imiryango ibiri. Isangari imiryango y'inshuti n'abagabo n'abagore babo. Bimeze bite? Ni muri ka gaturaje. Mwana byiza ukubona 10. Kibad. Apne dost ke sath baki zindagi. Atagarutsano nyuma yo kwegura kugira ngo aza bari kumwe n'inshuti ye. Aur iski churwat hogi ek shandar party ke sath. Jo aaj raat hum Eh wana tugomba gutegura ikiro rigitangira iwanje ahubwo. Urakoze ari wanti. Muze twicare nabayobuze muri kano gace Loke bache teri baaton mein main sabse important ariko nago tuye mu magambo yawe nibagirwa ikintu kingenze chuti kaga pupe kanje gatonya kari hehe aya bhai bhai sahab aapki wo witaga pupe gatonya ubu yarakuze yarakuze arindu none sari yewe mukobwa no mukobwa ngo yarakuze bimeze bite hakuri no wicaye mwikarito ya gome abakobwa baratinyuka akambarisha ipokoko nizikirida nimba ari ibiki byabamaze ubwoba hakuno hari umukobwa uhari bimeze bite inde ni chama marara twika no mukobwa ari hakunino uyu mukobwa asa nk'uwaje mu misozo hano kwirira isi dusize bari ababyeyi bavuga ati ese twamukura hehe leti ogya bas nikal jati to umva twakero ne bisira dusize ibasane ko pas bisira za minota 5 tim gatte ki film hai tanta na me minota 20 tura tugeza hano ro kayerekanira filme turebe filme za roke none uyu mugabo abari kurya na robingo cene barakwereka bisi yaraje ngo bagiye kureba filme ya roke bisi dore bisi ngira basiga bisi yari bajanye bano bana kureba filme icuti bekar ho gayi ta filme iraducitse bivuze ngo ibiruhuko byacu birangiritse wa mukobwa twabonaga dore ngara parika muri kano gace abana filme irabacitse babarira gato yes please yego please tell me nahi aayi hu ndimushashe muri uyu mugi thank you ese mwandangira no bita shanti vila shanti vila oh ne yakurikire buritse wa kigoryo ratani hariye wewe shanti vila ariko shanti vila Gari kandi modoka y'umukobwa irimo ubusa kandi karagakobwa gasangaho nta kintu kaze reka tukabyaza umusaruro kaduhera ifuti dutwike narase waretse tukakujyana aho hantu uri gushaka kujya dore ngo bagiye kumubeshya ngo umukobwa abonye ari akazanga n'abana babeshya kubi tukujyane kumba abo baravuze ati tumujyana ahantu twirebere filime ya Rocky umukobwa azi ko bamujyanye mbega ni nk'uko waba ushaka kujya Nyabugogo abantu bakakujyana i Remera amazina yanjye ni Nisha Right? Kati buryo iburyo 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 bari kumubesha bigiye kwirebera filime. Ni kiki konkonzi jaga he? Ese ahantu hari icyo abantu bakwiye kureba? Yego, Lal Bazar. Hari China Beach, hari Zoo. No, I mean, yeah, nightlife kese. Ese mwijoro abantu bakora iki hano? Sote. Abantu se ni basinzira ninjoro? Nyagasa. Good sense of humor. Aho uri kunsetsa ariko. Yanko i nightclub ya disco. Ese hano nta tubyiniro tuhaba nta ma club na tubari. Nyine bonye umuhungu azikari umuntu mukuru bari kuganira ariko basa nuse hano muri iri si hehe byeri muzinywera he utubyiniro tugezweho n'utuwe kumbe uyu muntu ari kubaza yifitiye ubwongo bw'umwana w'imyaka 5 nta hantu namwe nyina araja ahantu ngaho nagahaza aina turamba cyane yate abana nago twemereye kujyayo ahantu ngaho yeah ha parika neza abana bamuzanye aho bagiye kwireberera filme yabo bamuzanye kuri sale nerekaniraho filime bamuzanye kuri rock entertainment barigendera shanti vila tu ne ko mbona nabona shanti vila hano niho rock asobanurira filime filime ujito sha pata hai aapko shanti ariko narije shanti vila washaka kujya shanti vila natwe twashaka kwirebera filime turagwamije shanti vila ukati buryo bumosi buryo bumosi buryo bumosi waza kuyitugerayo umva kurangira umuntu umlogo ngo lift kumbe mwashaka lift yego anti Auntie mwabajinga mwe urakoze auntie manije tume bacyo ke sath milke wa mujinge wagakozwe n'isoni kuburi gushuka abantu uri kumwe n'abana
Uri guseka na gare ndi guseka. Ndi guseka izuru ryawe. Ndabana uri kurakara rikabyina byina hirya. Nabana. Twigenderero kisha yatangiye. Mukobwa yarababaye. Baje guseka. Hagwa gakoze ibintu nk'ibyo. Madad mange. Irimo nagusabye ubufasha ubugomba kumufasha pana kumushuka. Ariko twari guhomba filime ya Rocky. Sinjya ngusomera Bibiliya. Sibyo? Jo dusron ki sahayata karte hain. Imana muri Bibiliya ivuga ko ugomba gufasha abantu bakeneye ubufasha, sibyo? Sinabikubwiye. Yego warabimbwiye. Narabyibagiwe ariko. Promise karo ki tum jab bhi us ladki se miloge maafi mangu. Nsezeranya ko uwo mukobwa mwabeshye nimwongera guhura nawe muzamusaba imbabazi. Yeah. Uyari hano? Yabonye imashini mama ari guhanagura. Mama iki ni igiki? Tumhare papa ka banaya wa. Iyi ni computer papa wawe yakoze. Papa ne computer? Papa wanjye yakoze computer. Yego. Apne banaye hue instruments aur computer ke zariye. Papa yajyaga avugana n'abantu batuye mu nyenyeri. Akoresheje computer ndetse n'akantu kaka instrument yari yarakoze. Arame log rahete ma? Nuri sara abantu batuye mu nyenyeri. Yego, cyase yo hejuru mwisanzure. Niko yamubwiye. Mwana yaje kureba mu nyenyeri ariko mama buriya nturi gutwika. Areba mu nyenyeri. Abo bantu bari. Ma? Mama, abo bantu uvuge batuye mu nyenyeri ko nababona. Ese bose cyize. Mwana wanje ari ibintu byinshi bitagaragara. Magar hoti hai. Ari kibyo bintu bitagaragara biba bibaho. Ari han. Baban. Kya? Niki? Harantu abayikiro ritujye kuvumba. Tujye kuvumba. Kumbe ni wabo wa mukobwa bashutse kare. Nabandi bayobozi binana ibindi bikomerezwa. Yar harbans. Pere jo. Yeah. Utre hi basela. Itre barso mein kuch bhi nahi badla. Kyun nahi badla dad? Raj ko dekhiye. Re Maharaj. Kaisa tha? Ara bilkul kham yara kana gatonone duri kuna sigari isha wagira ngo bamukuru ya maguru okay pele ye bito di choti si moti si wa karti di bari kurserereza nyano musore yitwa Raj ni waho nderutse kurwana n'umusore sasa bano bantu bose babiri bari hano bose bagiranye ikibazo no wa musore wacu bita Rohit uyu musore bamukubisa ari kuri moto uyu mukobwa nawe je baramushutse bamutwara mu modoka ye ashuru kardia come on mom chagro se to dosta mama gutongana no guserera bikomeza ubushutire ga kumbe Ohabaye ikirori abana muri karitsiye baje kuvumba. Nundi mugabo w'umwana baje kuvumba. That is Rahul. Hey Rahul. Hi. Rahul biti. Kimi. Hi. Kimi biti. Friend. No, only you. Urani sheri wawe soya ni sheri. Abana baje kuvumba. Ubuze ubuto buryo bwatsi. Ewa na tujye kuvumba. Sasanga abana mu rugo ibiryo byabananiye. Ariko iyo bazi ngo bari kurya mu rugo mu gusa nakavuye bashobora kurya ibiryo byinshi. Dubaje hano kuri bife. Jule lale ka kunagabere pa. John riva kumbara hari turabana. We shiraho ibindi ariko shiraho ibindi. Twigende. Khane ka umare bhai. Kya kata pada bakraya? Abana basano. Munsi imeza ya bife. Abasaza. Mwakire yewe gakanop kumba gatsiko kabo kose baje kwiba ibiryo ewana iyi ni inyama y'ihene katurori babana baragaruka ku yindi rawundi isimwe mutwa isane zuzuye izo zagiye hasi begenda abana bafite abana bazana nk'abana mwe hari abantu batuye bari munsi y'umurongo w'ubukene batabona ibi biryo n'umwe mwe murya amasahani abiri biva mu mufuka wawe ibyo turi kurya ntawusikara ibyo we shyiraho ibindi sha nawe uri umukozi twe turi abana ba bosi wa hano we mumpe ibindi biryo nirire mba abana bari hano bari hano babona wa mukobwa ejo babeshya ari hano bituma ibindi biryo nirire akora ku maguru y'umukobwa dore ikigoryi mpereza ibyo biryo ariko mukobwa aza kureba n'indi uri kuvuga kureba abona ni wawe undesho babeshya arabafashe dore ngo baramene ibiryo dore isosi ngo irameneka ku mukobwa umukobwa w'icyuki waje mu kirori yateguye yaje n'imisatsi ye bamennyemo isosi ibiryo agakanzu keza yateguye yabyukiye muri saro ikigoryi akeka ko ari igiki yanyangirije umusatsi mufoshe ntabwo namubabarira umukobwa kumbe barakwereka uyu ntabwo icyo biba bimubwiye nijoro naraye ntwitse sasa ari kugenda yabonye imodoka ya wa mukobwa
wibuke mama yaramubwiye atura mukobwa n'uzambura uzamusaba imbabazi yimereye nk'umwana icyo amubwiye nyina aragikora kureba yabonye umukobwa muri salon muri Anayeli Saloon aha ndatwik yabonye muri Anayeli Saloon katorore afataga papuro hano yafashe agapapuro arandika kazana ku modoka y'umukobwa katorore karagwa ashyiraho shikarete byanditseho ngo mbabarire urakora ibiki uri kwiba iki wa musore amufata nari ndi gusaba imbabazi reba uburyo asaba imbabazi ashyira shikarete ahantu abantu bari bwicare uri gushyira shikarete ahantu abantu bari bwicare ngo uri gusaba imbabazi kumbe ni shikarete yarashyizeho ngo afatishe agapapuro ariko biriya bintu nawe urabizera ukuntu ujya kera wajyaga ujya kwicara ugasanga abaginga baguteze shikarete ukazicaramo aha umukobwa arababona Raj Raj ako ni kagaho ngo nikabacike nikabacike aha wa muginga wigize umunyabwenge na sibyo Ablar ki tumenyera none ugeze no kubakobwa bari nyuzura uyu ni umusore wanjye kureba filime ya Rocky akanyobya n'injoro yamenye ibiryo mu mutwe ajo yo kane jarata uski wajah se to bal katne padte ati byo nacho dore yarari kugutega shikarete shikarete mu musatsi umusatsi none bari kukata ngam yeah my god mana yanjye urugiye ku isurat kwisura umeze nkaho uri inzira karengane nta kintu uzi ariko uri nkubaganye polisi havale kar dena chahiye wakagombye no gufungwa nein itni si baat ke liye se polisi ke havale kar na mpamvu yo kumutanga kuri polisi ukabazo koroheje kyun raj bino twabyikemura sibyo raj chal bhag irukanga bhag irukanga genda baramurika bhag genda raj isi chau musora chau kucyumura cyakagenda umusore atarajya kure baramuzenguruka baramuzenguruka bo disi ntabwo bari kumva ko umukobwa mukubita iyo nzererezi kumbe disi ntibazi ko uko bari gukubita uyu muhungu ari nko gukubita akana k'imyaka itanu kakosheje uko bari kumubangamira gutya niko kubona abagabo bazengurutse akana k'imyaka itanu ariko kubera igihagararo afite ntabwo babizi mwikubita narindi gusaba imbabazi ndababwiza ukuri abana baje kureba hano yarakubiswe hatangiye gukubita yeah dore ngo barakubita mwana yarabibonye ni mugenzi we ahita cao mugenzi we bamufushe buriya hari ibintu bigira ariko iyo bagufashe champion wo kigurudumu agenda kuri ka gasikuta ke biriya bigurudumu akagurudumu ke barakagonga ka gasikuta ke umwana yaje hano nawe ku kigurudumu bimeze bite katorore baramukubise aranivumbura baramukubise arivumbura akagurudumu ke disi yajyanaga ku ishuri baragaciye bimeze bite yarebye ikigare cye bacyangije kigurudumu cye bacyangije katorore yarababaye mama arareba mama yageze arasanga umwana we bamukubise nyine mu myaka ubona ari umugabo ariko amukubise bameze nk'aho bateraniye akana k'imyaka itanu cyangwa itandatu kuko niko imitekerezo byo bimeze yicaye mu muhanda arira ngenda barega kuri mamayi mamari mama yarababaye kumbe kureba disi icyo bamuhoye yari yanditse agapapuro agiye gusaba imbabazi umukobwa avuga ati sorry mama yarabibonye umubyeyi birakubabaza uri yaregura agasanga umwana wawe ufite iriya myaka nka mirongo itatu yarwanye n'abandi bagabo bagenzi be niyo baba bamukuye iryinyo nta kibazo uravuga ati ni ibyabo nk'abagabo nibarwane ni akazi kabo hari imyaka buri mwana ugera umubyeyi ati ntari bito nibakubitane nta kibazo ariko ibaza umwana wawe uzi ko afite ikibazo yirwariye ugasanga ibigabo byamuteraniye uriya musore musazi ntabwo twamurenganya ariko abantu bose bakurebye bata umutwe muko koko uri kugerageza kunereta ari nayi baba kabi kabi to muse sashi oya gusa rimwe na rimwe ukuri nyine ntago waguhisha igarega ariko ntagasongera kumenyera ibyo yose twamuhanije bikwiriye yarabikwiriye he deserves to be amongst you mama yaje avuga icyongereza ati yakagombye nawe kuba ari kumwe namwe ari kumwe namwe be educated like you nawe yagakwiye kuba yarize nkamwe
He deserves to be blessed with an adult mind like you all. Nawe yagakwiye byibura kuba yarahawe umugisha ubwo kugira ubwongo bw'abantu bakuru nkamwe. Magar mera beta tum logon. Ari ku mwana wanje ntaga meze nkamwe. Kuki bhagwan ne use tum logon jaisa. Kuki mani tigeze mugira nkamwe. Jawan to hai. Arakuze mu gihagararo ariko ubwongo bwe ni nk'ubw'umwana mutonya. Ek bhola bhala mas. Ndetse mbunakana gatonya k'inzira karengane. Farak ni samashta. Uriya mwana wanje meze nk'akana gato katazi gutandukanya icyiza n'ikibi. Tum logon ne use buri tarah. Mwagiye murakubita muratimbura. Kuter tod diya. Mumufunira n'ikiguru dumu. Kyo ek ladki ko chhedra tha? Muri gutekereza ko yaraje kunyuzura umukobwa. Wo tumi chhedne ya pareshan karne ki yajeje gusaba imbabazi nago yajeje kuba ninyuzura cyangwa guteza ibibazo wa mukobwa we. Reba hano yajeje kugusaba imbabazi wa mukobwa we. Tumse tumashika ariko namwe ubwanyu ntacyo nabwira sinabarenganya. Sherme ne yaiho uri mushasha mu mujyi wa mukobwa we sinakurenganya. Ariko Raji Raji we uziburi kimwe ku mwana wanje tuzuye kuko mwariganye nubwo waje kumusiga karangiza. Wewe waje gukomeza bitewe n'uko uri muzima ariko umwana wanjye yagumye muri primaire ariko uzi ikintu gituma nari bwicuze ibyabaye ku mwana wanjye ntago nakwicuza. Nimba abantu bazima bameze nkamwe nishimiye ku mwana wanjye kibura yafutse atuzuye. Nimba abantu mwita ko mwuzuye mugenda mugahohotera abanyantege nke byibura murutwa n'umwana wanjye wafutse atuzuye we nta muntu ajya hohotera. Umva amagambo y'umubyeyi ati byibura ndishimye ko nabyaye umwana utuzuye. Nimba abantu byitwa ngo muruzuye muri bazima muhe mukira abandi. Umukobwa yarababaye we ntago yarabizi ni mushya mu mujyi gusa bano bahungu baraji bari babizi. Umukobwa yararebye abona umutima umuciriye urubanza. Umukobwa yaje ku ishuri kuri primaire kore primaire do abona wa muhungu koko nukumubona mu gihagararo yigana n'abana bo muri nine years ndetse mu wakangahe mu wa gatatu. Ejo bundi mukiye mu wa kane yaje hano bigisha computer. Urakora iki hano? Sir Rohit ne bhi option mein computer liya hai. Shut up jakara mucheke mwicare nawaje kwiga computer. Maybe computer sikha cha. Nanye ndashaka kwiga computer. Computer sikhne ke liye dimag ki zarurat padti hai. Kugira wige computer ukenera ubwonko. Tum to itne hoshiyar. Nana na ufite ubwenge niyo mpamvu wiga mu wa karindwi mu wa karindwi nko mu wa kane winaha. Understand sir? Unge bas papa anje ari umunyesiyansi yarafite computer. Papa kereza bana. Nanye ndashaka kuba nka papa. Ora apne bap ya. Genda so akwigishe. Umva amagambo. Oje dunia me nei. Papa anje ntabwo ari muri iyi si. Ehe os dunia me nyaka. Genda kwigishirize mu isi arimo. Cyo yanse. Wimfundira n'ubwonko wa mujinga we. Famagambo mabi y'umwarimu yarababaye sohoka ubwongo bwawe ntabwo ari bwo kwiga computer. Yarababaye sohoka babaye yarababaye n'abarimu abarimu namwe mujye mureba umunyeshuri nubona afite ikibazo kuri uyu mwumve uri umwarimu abari umubyeyi yabwiye umwana amagambo mabi afite n'ukuntu yigenderamo. Buriya rero ubwongo buhura n'ibintu byose bituma umubiri wacu ubasha kunyeganyega ukagenda ukagira ibyo ukora byose. Ubona n'umuntu iyo yabaye paralize ni ikibazo kiba cyabaye ku bwonko ahanini. Niyo mpamvu uyu musore kubera ikibazo afite ku bwonko ubona agenda na sitasita mukuntu nyine. Yicaye hano umwana areba mu kirere ati Imana nakosheje iki. Yarebye mu kirere arababaye. Katorore bwaracyeye. Kugerani wabo nako nibwo atashye avuye ku ishuri asanga yabo aparitse akagare gashya. Yewe gakanopi! Ye! Thank you! Abonye igare avuze inzogera tu n'umwana mama mama hari igare mu rugo iwabo. Iri gare niwe waringuriye. Thank you ma. Urakoze mama. Ma kya cycle ma ewa cycle. Thank you ma. Urakoze mama. Isekaho shimira uyu mukobwa niwe wari kuguriye kureba abona ni wa mukobwa ejo bundi wazanye abahungu bakamukubita ahita yivumbura nk'abana nk'abana ahita yivumbura nyanzererezi y'umukobwa ahita yifumbura. We ntabwo nagushimira narwo nagusaba imbabazi niri gare ryawe naryo nshaka afite ukuntu yivumbura nk'abana nyine umva wabonye ni umwana nyine umwana nyine ahita yivumbura ntabwo umwana agira ubugome yahise azana ahita yivumbura karaka ariko biba ari iby'akanya gato ngenda nakwiyamye ndanakwiyamye mvaho. Iyi bato bilkul thik hai. Ni ukuri koko naribeshye kuko bwaje gusaba imbabazi. Ese nari kubimenya gute ko warujuje kunsaba imbabazi utaruje kumpemukira cyangwa kunyifataho nabi? Basi bagirwa ibyabaye
reka ngiye gusaba imbabazi umbabarire babarire ndanze ndi yanji ihi ihi ngabana or mehi nahi balki raj monti umva nabaraji bose nabandi bose baraza kugusaba imbabazi kandi guhera uyu munsi na muruzongera kukubangamira nagira umbangamira tuzamukubita njyewe nawe uzakumenyera aba yasetsa nawe se erega ubu turi inshuti urambwiza ukuri yigo ngaho dupinge nimba turi inshuti nyine yimereye nk'umwana nta mutima mubi yatatubaye inshuti nyine yimereye nk'umwana naribi yaje yakunino tubabarire bagiye kumusaba imbabazi mwese musaba imbabazi rohiti tubabarire baje gusaba imbabazi rohiti tubabarire rohiti we yimereye nk'umwana disi bamuzanye mu kabari ntabwo yari amenyereye ibintu byo kujya mu kabari n'ubwa mbere yinjiye mu ibara guhera uyu munsi nakurwana ntaguhemukirana ubu turi inshuti bamuzanye mu kabyiniro ibi bintu ntabwo abimenyereye agizemo n'ubwoba katurore bariya bajya kubyina abandi bana babyinana n'ibyuki bangana nawe ariko biriya bintu nzabishobora biriya bintu yararebye abona ibintu ntabwo azabishobora rohiti tugende tubyine njyewe ntabwo nzi kubyina nta kibazo fata umuntu gutya ahuye n'ininja mu kabari kandi we yimereye nk'umwana mbega iyi ninja izi ikiri gufata umuntu mukuru nyine nk'uko wayobera kuri mikorojeni kumbe nyine cyangwa akaboyi kumbe yayobeye nyine ku kana k'imyaka nk'itanu mu mutwe mu mitekerereze kana kurega kuri mama nta kintu cyo gutinya ariko ndakwigisha njyewe ntabwo ariko njya niga ese ko wabize ibyuya kumbe yabonye ninja abiri ibyuya gake reka ngo yekuka mumuye kuka nkwe we barangije bagufatira kanyanga basuka muri koka ye dore umwana mutonya w'imyaka itanu ufite n'ikibazo ku bwonko ngo baramuzanira inzoga nywa kano kantu karakugabanyiriza ubwoba n'ibyuya bamuha inzoga ukobwa kureba abona bari kumuha inzoga ibintu birabishye we nywa ariko utazabimbwa bamunywesha inzoga ku ngufu ujya arabibona kumva bamuhaye inzoga ibi ni ibiki muri kumuha inzoga ni ka bakaridi tumuhaye ntacyo kamutwara erega ntabwo ari umwana ase ntabwo nababwiye rohiti ntimuzongere kumutesha umutwe gukorwe n'isoni uko musa gusa rohiti kureba rohiti aramubuza yagiye yandika umunani bamusindishije yasinze bamuhaye inzoga ubundi mbega ibi bintu bamukoreye ni nk'uko wabona akana k'imyaka itandatu gatashye nijoro kasinze kuko uyu nawe ni umwana muto nyine ni nk'uko wabona yatashye yasinze nijoro mu gicuku watungurwa ati mbega umwana dore umwana yasinze akana gatonya kasinze egare n'ukuntu umuntu asinda agasahinda ukabona ko nta gahunda aragira mu by'amayoga ngwino hano nawe ngwino hapi ngwino ariko ahabwo wowe ngwino ntikaraga njya hano ntikaraga njya hariya sinzi aho njya nkajya hano nkajya na hariya sinzi aho ndi kujya nangereye parikano ese mwankoze ibiki kumbe bamuhaye amayoga mwakoze ibiki vayo ni wa mukobwa umukobwa nawe aza kuba ari kumwe n'umwana barabyina mu mvura nyine uyu mukobwa ni nk'uko yaba ari kumwe n'akana k'imyaka itandatu bari kubyina ntikaraga njya hariya bongera njya hariya nta gitekerezo mfite cyo ndi kujya nkizunguza njya aha njya na hariya nangereye bimeze bite ndi kumwe nawe nuko tugatangiye bakise ko imeri gaya uwo wumva ni roki ndi namba uno hirya iyo nini n'imibyinire ye ubona ko nta gahunda aragira nyine ntazi ko za bendova ziri hiti babyina na turapu wenyine abantu bangana nawe waracyabyina bya bindi by'agatambaro k'umwana kari hehe nta gahunda aragira bimeze bite nuko tugatangiye umukobwa dore nawe ngo arakina n'umwana umwana akamujyana mu byondo yamusize imbaraga asa bimeze bite
Gift y'ibyishimo. Ese ninde waturoze? Nakaririmbo. Umukobwa ati ninde waturoze? Ko twanyereye ubwo twari turi kugenda kumbe basinze. Abasinzi barasinda bakagwa. Bakagenda yibaza ati ninde waturoze? Ko twanyereye kandi twagendaga. Kumwenyura kwaminduye. Mambo vipi? Bari hakuri no. Nazariye kiski hamela. Musore navuga ati ninde waturoze? Kachalte pisalga. Ko twanyereye turi kwiterera intambwe. Kumwenyura byaminduye. Okay. Ese kubera iki twahindutse? Nyine byabaye tu. Na bari kwireba bya bintu Safi ajya avuga ati ko wahindutse. Na akabona barahindutse. Ese kuki twahindutse? Kumbe ni ibintu banyweye. Niko. Nyine byabaye. Barahindutse. Nikaraga njyano. Nikaraga njya hariya. Ariko sinza ahonja. Buraya nyine umuntu wasinze ntabaza hajya. Nanyereye kumbe ni inzoga zamugushije. Wakoze ibiki? Kuki twahindutse? Nyine twahindutse tu. Nikaraga njya. Najya na hariya. Sinza ahonja. Ariko naguye kumbe ni inzoga ziri kumukaraga. Wakoze ibiki? Umwana bamusindishije. Kandi ubundi nta mwana unyara ku kabari. Okay. Dore inzoga mu mwana. Dore inzoga mu mwana. Umwana yanyweye inzoga arabwanuka bwayaze. Umwana yanyweye bimeze bite? Ubundi kirazira nta mwana unyara ku kabari. Yicaye hano. Okay. Ese kucyura inzira karengane? Nuko nawe uri umwana mwiza. Ngaho mbwira impamvu ndi umwana mwiza. Niki se cyatuma mbikubwira? We yimereye nk'umwana. Ati ni ukubera umwana mwiza. Umukobwa ati mbwira kuki ndi umwana mwiza. Niki se cyatuma mbikubwira? Yimereye nk'akana. Baje hakurino. Usore ameze nk'inzira karengane nta kintu azi. Nyine araho utwana buriya tuba turi inosante. Kuki umeze nk'aho ntacyo uzi inzira karengane? Ni ukubera uri umwana mwiza. Ati mbwira impamvu ndi umwana mwiza. Niki se cyatuma mbikubwira? Ndakwinginze mbwira. Niki se cyatuma nkubwira? Nyine ni indirimbo z'abana. Umukobwa ati ndikaraga njyana na hariya. Nta gitekerezo ufite cyaho ngiye. Nanyereye kumbe ni inzoga ziri kubagusha. Ndi kumwe nawe. Nikaraga njya hano na hariya. Sinza ahonja. Nanyereye. Ehe. Ngufoshe. Ati se wakoze ibiki? Bamunywesheje nyine. Ati wakoze ibiki? Ati ndi kumwe nawe. We n'umukobwa baraye ku muhanda mu gitondo uyabyutse yimenera ibirahuri. Ni John. Ibi ni ibiki? Ye kya pagalpan hai? Usa zinu bwiki? Baapke bete ke umwana wawe byose ni ubitira. Rese tute kaant ke ghar mein rehne ki aadat. Nari menyereye kuba mu nzu idafite ibirahuri. Umuyaga ukinjira amazi akinjira byose nari mbifite.
Jabse kanti laga. Ndetse n'izuba ryinshi laga. Kuva nashyiramo ibirahure rero ndi kuryama nkabura umwuka. Uniki kyazo. None se kucumera nyibirahure. Kiriki kolki bitore. Bari gukingura amadirishya. Sasa uyu mugabo kubera gukura umwana bamumenera ibirahure. Uyu munsi yashyizemo ibirahure ageze mu nzu abura umwuka guhumeka biranga kubera kumenyera kuba mu nzu idafite ibirahure. Ari batu mere dimagi mi ayini. Uziko ibyo bintu nari nabitekereje. Ndabola Benji. Icyo gitekerezo mpaye ni inyamibwa. Eh pelase nago yari yatekereje ko kumena ibirahure yakingura amadirishya. Yeah. Sat? Ha, Nisha deri girlfriend man. Nisha ni sheri wawe. Usme tujhe Nisha yaguhaye igare. Aur phir tujhe club. Nisha yakujanye mu kabari kubyina. Murabyinana. Good night Rohit. Arangije kugeza mu rugo. Mwarasomanye? Oya nago turasomana. Ari kugana n'ubwana. Nisha Rohit ki. Yero nimbe mutarasomana naga ni sheri wawe. Girlfriend boyfriend tab bante jab tu kiss kar. Atu muntu abasheri wawe ruko mwasomanye n'utwana. Meri mami bigo se. Mama wanje rega. Jambwiye ukuri. Yes. Abagabo bose ni ibigoryi. Bote. Une itase mini malu ki kiss karne se pehle? Ntaguzi ko mugomba kuba inshuti imbere yo gusomana. Oye, me teri masa. Urabizi ngomba gurana mama wakangira inama wa? Mama wa nimba cyako turi ibigoryi. Yego. Tuwe kam kar. Use ka acha sa present de de. Rohit genda muhi impano uriya mukobwa. Present de. Ariko nta mafaranga mfite yo kugura impano. Me de tiros. Mama wanjye amudufaranga duki. Uhe. To nishe ko. Basi mushyira indabyo mukobwa. Abakobwa bakunda indabyo. Mushyira indabyo. Mukobwa ari hano. Ikigoryi bakigira inama utundi twana bangana. Ubwisiro rake ke bareme batari thina. Arya nambwiye ngo ari umwana muziranye ufite ikibazo mu mutwe ye. Deko internet pare bahut acha. Hano ari inkuru mbonye kuri internet ivuga. Yehe. Kuri ibyo bintu ndayiprintinga. Ke sath bare pyar aur hamdardi se. Iyo nkuru ivuga ko umwana nko ngo ufite ikibazo cyo mu mutwe. Tuba tugomba kumufatana urukundo tukamuhata urukundo. Yehe unka ilaje. Ngo niwe muti wonyine wabakiza. Umuntu nkuri ufite ikibazo cyo mu mutwe ngo muhe urukundo. Mukobwa kureba hano. Abona ururabyo ruri kwiruka. Ibi ni ibiki? Avayo. Abona ururabyo iwabo. Kumbe ni ikigoryi ngo kizaniye umukobwa ururabyo. Ngo nabashe gutereta nyina yaje gutwika. Rohit. Araruhisha. Do. Kiyakazeho. Urakora ibiki? Upera. Ngaho zamuka. Buriya ngo yahishe. Zamuka. Dore n'ururabyo. Arongera araruhisha n'umwana. ये फूल क्यों छुपा रहे हो? उरी कोई शुरू रब जो? छुपा नहीं रहा। ओया। तुम्हारे लिए प्रेजेंट ला। नहीं मानो मुझे नहीं ये। ओह, हाउ स्वीट। बेग अब जीज़ा। अमुहा कबीज़ो। कांदा वाला आराम किया तुम को अब किया गुस्सा में जिन्हें मुआमु बाया बाशेरी। बुरे आप आरा सोमाजी बजाचीत। तुम शर्म। Ngo baba baya abasheri nyine ubunange ndatwitse. Bilkul thik kehte. Inshuti zawe zavuze ukuri. Nubundi ndi sheri wawe. Ndi girlfriend wawe. Aho! Dore ngaratwika. Ewa. Nisha yego papa. Nei. Andar aao na. Ngwino murugo. Tumse milke bahut. Ababyeyi banje barishimira kukubona. Bamuzanye mu rugo. Papa, mama. Papa. Uhite. Mama uyu ni Rohit. Hello sir. Murabonye kubaho. Rohit. Thank you ma'am. Rohit cha. रोहित कुछ पियोगे टी कॉफी उरामगी कावा चाय बोनविटा उरामगी इंजोगा बोनविटा नहीं इंजोगा चुस्ती पुर्ती और शक्ति के लिए बोनविटा बहुत जरूरी है मुंजोगर को सियोंजी निम्बारगा लेकिन हमें क्लास में सबसे लंबा हूँ निंचे मुरे मुरे मुंगी शूरी नांजे दशाका कुमी इंजोगा अजीना मोबको निंचे जोआतारी को ये का मुआकारी निंगुने मुरे मुरे विटा तो नहीं है हैला ना यो दुफिट बोनविटा तो होना चाहिए मुझे मुझे रुकाने को मुखंगे बुरी मुंस बिल्कुल हम आज ही मंगाएंगे और पिएंगे भी कट साहब जी कलेक्टर साहब का फोन है हाँ उनसे बोलो मैं आ रहा हूँ हाँ कतरोड़ी बेटे निशा करे पेश जेंदु सेफिंग की या पाशे दाशे मुकान्या मुकोम गया से कुछ सेफिंग का पाशे गिरी हानो बफ्ते कंप्यूटर बेगे वाव जाची हम तुम कंप्यूटर जानती हो ए उसी कंप्यूटर चान ये भी जानती हूँ ndanabizi ko nawe ushaka kwiga computer uzikabwi muje uzanyigisha cyane rwose cyano merega tujye mu rugo papa wanjye afite computer yayisaza muri bya byuma byakozwe na papa we asana n'umukobwa barabicomeka ashize imyaka myinshi ibi ni ibyuma byakozwe na papa we ni ibyuma bakoze papa yakoreshaga yohereza amajwi ku wundi mubumbe bimeze bite papa wanjye ari umunyesiyansi yajyaga avugana n'abantu batuye mu nyenyeri Kokos
mukobwa nago yabyizera sasa bajano basanga neza neza nwa musaza ibikoresho bya bisize nasi nibyo yararimo cyagiye yandikiraga abantu wakohereza amajwi akajya kundi mu bumbi niho bikiri ngo kanda inta ukomeze arakanda bita bijya handi yakoraga bikajya kuwundi mu bumbi kanda b padani sinzi lagta hai tumhare papa ka koi project hai menye ari proje papa yarari gukora numusore deko rero press b flash ho raha kanda b barayikanda ye to kuch nahi ho raha ibindi kuyikanda ntihagire ikintu kibo umva na kera kariho b isko isimeka neka rekana ko tugacumeke turebe ni ibikoresho bari gukinisha ibikoresho umusaza yakoresheje ahohereza amajwi ku wundi mu bumbi uyasa hano katorori kura ikigozi comeka hano yeah. Oh. Katorori hey gukanda umva ngo harajyamo ya majwi press c reka dukande na c akanda na si ibi ni byakozwe na papa w'umwana itaranavuka press f no no kanda f press e akanda na e oh. Arakanda neza neza ya majwi papa we nayo yoherezaga bino bintu zikubicuna gute bino bintu ndabizi mama yarabinyigishije urashaka kubyumva ajya aracuranga ye Oh, hey. Bad. Jiza chan. Mujhe bhi sikhao na. Ah. Inaje nyigisha. Zana kaboko nkwigishe. Oh, hey. Dore ngo barohereza amajwi. Aya majwi twarebonye bari gukanda ibi bintu aya majwi abari kujya kuwundi mu bumbe. Tutaramenya uwo ari wo. Ukireri yo. Bimeze bite. Dore ngarakanda. Yakanza amajwi. Umukobwa yarishimye araseka umusore ari hano umusore ndetse n'umukobwa bimeze bite bidatinze bahise bazakora ino bakise ko imiriga ya ndetse aracyari umwe ku mubumbe namba uno hirya iyo nino mambo vipi wibutsaga filime bamwakagejejweho na True Art Entertainment ku bufatanye na United nk'umudije ubwo bakwegera ubaho umufungo kugira dukomeze dutwike gake gake mu gace bimeze bite umwana yafashe umukobwa mushyira ku igare bekatisa katisa mu karisiye bagenda baganira indoto zanjye umukobwa yaje kumuririmbira ati naje kubona isura tuzanye nibyo nibaza ati naje kubona isura ati ndetse nabonye ubusobanuro bwo kubaho kwanjye ko imerika ya namubonye ati hari umuntu nabonye n'umukobwa bimeze bite umusore nawe ate se wabonye nde ati nabonye umuntu udasanzwe okay umvishwi okay mambo vipi kano karimbo kabagereho mwese twikomereza ati njye nawe tumaze igihe n'ubundi duhura twembi tumaze agahe duhura none ku cy'uyu munsi wumva ko umeze nk'aho aribwo wabonye umuntu ndetse wabonye umuntu udasanzwe ko imirigaya none se ninde wabonye ati ni umuntu udasanzwe hari umuntu uba udasanzwe utwika utegura nakubwiye ngo mugasobanuye ubundi iyo ngezemo niciramo n'amagini we n'umukobwa batangiye kujya baza hano nawe nyereka ndanza nyereka ariko bebi zo nazo katorori umukobwa kureba
musore kumba afite n'impano yo gushanya mushanyije neza. Gukomananya. Yeah. Bimeze bite. Ati mbwira uko wiyumva. Iyo uhuye nanjye. Ati ndakwinginze mbwira. Bimeze bite. Ati byo nabikongorera ariko nunyegera nibwo mbikubwira nyegera nkongorere ibyo ugiye kuvuga ndabizi Mambo Vipi ntabwo ndi bukwegere umva ariko ndakwinginze umva Mambo Vipi uyu mukobwa n'uyu muhungu iyo bahuye baratwika bica n'amagini bimeze bite ati ndabikongorera ariko nunyegera bebi zo nazo ati ngwino unyegere ndi yanjye ibyo ugiye kuvuga ndabizi ntabwo ndi bukwegere umva ariko sunona menya bivuga ngo umva we ati njye nawe tumaze igihe tuvugana kubera icyo ari uyu munsi gusa ndi kumva numva nabonye umuntu kuki uyu munsi meze nk'aribwo nabonye umuntu none se wabonye nde umusore ati nanjye nabonye umuntu koyimirigaya yarebye ninja bari kumwe uburyo itwikamo uracyatangira koyimiriga ya sherereka ngo usohokane nawe yafashe icyuki yakuze yashyizemo agakote yatwitse yasohokanye umukobwa amuzana hano sheri fata fanta azana na biski uri umwana kuko abandi batujyana ahantu tukanywa kofi n'amayoga umukobwa arivumbura ati uburi hafi yanjye burya niyo wajya kure uburi hafi yanjye fata biswi urya ariko nyine abana nk'aba ngaba uyu musore wibuka afite imyaka nk'irindwi mu bitekerezo ariko mu gihagararo ni umugabo ariko ubundi ni akana gato nyine ikintu aba afite cyo guha umukobwa ni akabiswi twa robingo ngahakira agiye kuyirya dore umuhaye biswi ukuntu amureba ndiriye biswi kwa kundi umwana aguha ikintu nyine yabona ugiye kukirya arazi ko utari bukirye akarakara dore umuhaye biswi ariko reba ukuntu amureba umukobwa arabibona arabibona ntahenda biswi yawe jimerize nyine aranayimucapa urabona ko nta gahunda yari afite yo kuyimuha uyu muhungu ni umwana reba ukuntu kimureba nta bindi byiyumviro bimeze nk'ibi ni umukobwa nta bindi byiyumviro sinzi impamvu ibiri kuba na n'ubu sindumva uburyo umutima ukoramo ntabwo ndumva uburyo umutima ukoramo umutima wanjye kare wateye cyane Mambo Vipi ati kubera icyo ari uyu munsi gusa ndi kumva koyimirigaya ati hari umuntu nabonye ati hari umuntu nabonye none se bebi wabonye nde ati ni umuntu udasanzwe yo indoto zanjye nibyo mba ndi kwimajina ntekereza hari isura byabonye ariko se kuki uyu munsi aribwo uri kumva ati namubonye nanjye hari uwo nabonye bimeze bite bafashe inzira bacu kumbe wibuke hari amajwi bohereje ayo majwi bohereje yagiye ku wundi mubumbe umusore yaje hano aryama hano kumbe ibyo yari ari gutekereza yatwitse ruhiti ngwino ruhiti iwana yari ari kurota yatwitse ari kumwe n'iki biriya bintu koko ubu tuzabishobora kimara kugenda dore umuriro ngura
dore umuriro uracika. Ibi bintu byigeze kuba no kuri papa we. Tugaruke akuri no. Raja ni igitangaza. Wona Axel Rugango. Uri mwana radunda ni badunde. Hano bari gufana. Raja akina basket na baramuzi. Muri karitsiye. Ewan. Raja ni gutwika. This kill me score ho gaya hai 6. Ibi minota mike amaze mu kino. Sasa yabonye umusore yicaye ku ruhande rwo hirya yicaye mu bareyo. Fire ho ngaha ariko ntukicara aho hano. Avayo na Robingo. Dorukuna cha mu kibuga bari gukiniramo. Muri arena ari na yuzuye. Mujinga. Cha mu kibuga nk'ari umuharuro. Biwabo. Mujinga buretse. सामने क्या हो रहा है सुंदर सी लड़की आई कोर्ट मुखबगा राशत क्वार मुहंगर को सोना किसेरे नो लड़के को लड़की लेकर मुखबगा तो कोई मुंगू है कल के समझ में यार किस मैच का आंखों देखा हाल भाई ओ मुच्छनी ना तो कोई बारु सिंसो ना कुमांता हो बुशरा मुंगू नो मन्यमाहिर गए बॉल लेकर आगे बढ़े राजसिंह ने ibitego muri kano kanya birangana Kasari Tigers ni bafite umupira ya chipe ya Baraj fata Robingo urye ndanze ukobwa ari gufana sasa yararebye agakobwa amazi iminsi ari kumwe nako kabonye abakinnyi bahitinzi bya bintu burya bisaba na hiti iyo nabyo yaraze mukobwa yabonye abahitinzi baby zone zo yararebye abona abahitinzi hano baramutwara umwana ho bukera yewe ga yewe abasore bari kurya ibikombe bari kurya Robingo ibi bintu koko nzabishobora yararebye abona umukobwa burya bya bintu bisaba no kuba harimo akantu kagahiti yewe sha ibintu ntabyo nzashobora uko gutereta nawe byutse ajya kwiga basket wana nange ndebe ko nzarya hiti yaje hano biranga kukanya bacana amatara yaje kwitoza basket nawe ngazemeza umukobwa we yemereye nk'umwana wibuke n'umugabo mukuru w'imyaka 30 na kukanya Raja fayo na bagenzi be n'abasore bangana nawe baraniganye ariko baranyije za kaminuza urakiga primaire urakora ibiki nani basketball kelunga nanye ndashaka kuzakina basket ni nkura nk'aba champion abantu bakajya bangomera amashyi bambwana wese biriya bintu urabona uzabishobora Enga kuri ananje ni sha yankomeraga mashi. Yego. Sasa uyu musore harimo nakantu kagashyari wibuke nakundanisha. None asigiye bonanisha yirirwana n'uyu musore. Ah turashaka kuba gukomera mashi nk'uri anisha yankomeraga. Akeli kesi. None se ni gute wakwigisha? Reka tukwigishe. Tumje gawe muje? Uranyigisha. Hamse kange to. Cyane turakwigisha uyimereye nk'umwana. Let's teach Rohit. Basore muze twereke Rohit tumwigisha ikintu bakina basket. Bamushyira hano. Ngo bagiye kumwigisha. Nabasore biganye nawe. Bararangisha bari gukorera amafaranga ari gukina. Rohiti ku mutwe. Mukubita baro y'izuru. Bimeze neza. Bimeze sawa arihangana. None se ko ndi gushaka najye kuzatwika biranga. Bamukubise baro z'imitwe. Icy'umutwe. Ntabwo ngishaka kwiga mu bireke. Dore ngo baramukubita baro na marinete yaragwa. Baramukubise baramuhohotera kubera nyine yifitiye ikibazo yavukanye n'abasore bangana nawe none se natiganisha azamukomera amashyi gute baramukubise baramukubise bamugiye baramukubita ibyo mama yavugaga ati nimba abantu bazima mwavutse mwuzuye muhohotera abandi ati ntewe ishema no kuba umwana wanjye yaravutse atuzuye ujye wicunga wa mukinga ubutanu ujye kureba nisha uranyumva wa mukaritasi witondere nisha kumbe harimo n'akantu ko gufuha basigaye babona uyu muntu utuzuye w'idage yirirwana n'icyuki cyabo yaje hano yaje mu rugo afata imana yabo mama yarambwiye ngo abanyabyaha iteka barahanwa ariko njye ntacyaha nakoze ese mana kuki ngende guhanwa yaje hano abantu bose baranseka ese mana ninde uzamfasha we n'utamfasha mana bambwiye ko ufite imbaraga zidasanzwe nanjye mba ku mbaraga zawe ndakwinginze mana umwana yaje gusenga abwira imana yabo ati nutamfasha ninde uzamfasha ati basi mba ku mbaraga zawe katorore akira aho ngaho yumva ya majwi boye
yoherezaga bo akanze karibohereza byumva bitangiye kumugarukira wibuka abantu bo mu kirere nabo ubigeze kohereza amajwi twarabibonye katurori yagarutse hano amwe yasize imashini ya papawi kumbe hari amajwi ari kuza bimeze bite Hassan umwana narongera arakanda arabasubiza yakanda nabo bagakanda ibi ni biki banyarwanda ese bya bintu cyase babantu bakwinda imibumbe batangiye kumusubiza yarakanze nabo barakanda arakanda nabo barakanda arakanda nabo barakanda yarakanze nabo baramwoherereza barakwereka muri iryo joro amajwi ari kohereza yarazamutse arenga isi yacu azamuka hejuru ako kanya dore umuriro ngo uratangira kuvaho dore umuriro ngo uratangira kuvaho ibi ni ibiki banyarwanda uko umwana yagakanze haza ubukantu ko mutingito gatonya ukarisiye mutingito umutingito mutingito amatara atangira kuvaho bimeze bite amatara ava amateleviziyo arazima ibi ni ibiki banyarwanda mama arabyumva katururi televiziyo zirazima nyagasani ye Rohit mama yaje kuri umwana we Rohit ye kureba muri yanzu yumvishe ya majwi umugabo yigeze kuvuza kera nyagasani yumvishe ya majwi Rohit turakora ibiki mama yitaza bino bintu arabicomora ibyo byari byicishije umugabo we nibyo yararimo mama narindi kubikinisha mama arakubita wangegera we nibyo byamwiciye umugabo twe turabizi dore umuriro ngo urabura muri karitsiye mama yafashe umwana wagira mu bwoba mama mutingito muri karitsiye ibi ni ibiki katurori ये सब क्या हो रहा है मां निबिच भी कुबा लाइट गई है मम्मी जी नाम अतरा हरी दिखता पड़ा है numwishima n'amaturushi yasimye sokoni sibi ni biki bise ne chalti na ino sibi ko bidasaba amashanyarazi ko bizimye nabyo yakasani lagta hai tufan aane wala hai bada bhayankar tufan thodi joni no ibyara mucanze kanyi kirere ikirere ikirere dori cyaturutse mu kirere mama we abaturage bariba dore cyavuye mu kirere icyogajuru gihambaye ibi ni ibiki hey mu gace kabo dore cyavuye yo abana barariba dore icyogajuru kitameze nk'ubu bwogajuru bwanyu bararibye bose bari muri kakagi barikanga bikanzemo bimeze bite mugi bose bararebye barikanga sarji deko afande gwe nurebe ndabapolisi barabibuna turi cyogajuru ari babre mano nziza we bararebye barikanga bose barakibonye umwana ibintu afyonza agafyonda n'ubushakashatsi bwasizwe na se turi cyo bwakuruye yagasani turi cyaje uyaravuze ati UFO an unidentified flying object niko babyita biriya bintu nyine baye kubwira ati twaje kubona ikintu kiguruka mu kirere tutazi icyo ari cyo menya ari cya alien nibyo bita UFO baraciboneye n'amaso yabo kandi uyu munsi abantu barashidikanya nimba alien koko zijya ziza cyaze taza cyaze bano ku isi yacu barikanzi niyo nka yabyutse mama fata umwana mwana wa katurore ibi ni ibiki banyarwanda uyu mwana ni uciyamagariye ni mu gace kabo bimeze bite cyo gashuru kivuyeyo papa yarwanya n'ubushakashatsi nabyo yaje kuzirika imodoka iramugusha agerageza kuzavugana n'abantu batuye mu kirere amatara yarongiye asubiraho uttar bharat ke hill station mu gitondo an unidentified flying object twayibonye uyu munsi mu gace bita kasauri ki dunia ki kai space organizations ariko abantu benshi bo ku isi bashinzwe ibera mu kirere bakomeje kubihakana ntabwo babyizera ya space kuko na radari na satellite nimwe yabibonye nahimele he
magar UFO ki kahaniya waisi hi hain ati nkuru za UFO bazifata benshi nkuru z'imizimu kibintu bitabaho none uyu munsi abantu nibyo nakubwiye inkuru za bikira kiboro cha UFO bavuga ati hajyaza ibintu taramenye ibyo byo biguruka mu kirere babifata nkinkuru z'imizimu nyine nibazi kuko nimba ari byo ari za alien cyatarizo ishwas karta hai aur na dekhne wale ababonye ico kintu bavuga ko ari byo babyizera reka batarabonye barabihakana fo ya urantashtari jaisi cheez mai 2001 mein bangalore mein bhi dekhi gayi ari nabari bavuze ko muri bangalore 2001 ico kintu bakibonye nahi nahi mwabonye ra UFO chuchika log dekhne ka dawa karte hain jiska koi thos saboot to nahi hai lekin manne wale man ati nakimenyetso gihagara kigaragara gihari ari ka benshi bakomeje kuvuga ko ibyo bintu bibaho za alien ngo sije ziza kuri isi yacu ibyo barabivuga zizira muri unidentified flying object katurudi hakure no nyine ntibabazi nimba ari cyogajuru nimba ari indege iyo mpamvu nyine babyita UFO bashaka kuri no n'umukuru w'uyu muji na polisi baponuye mu gitondo n'icoro babyiboneye bamenye ni igiki cyatuziye hey hasi hariya babonyana cyogajuru gisa nkaho cyaparitse captain take the chopper down captain manura kajugujugu katurudi Uyara imanura. Yeah. Ara imanura. Dura hanu cha paritse. Bisango cha choga shuru cha paritse no muri uyu mugi. Kuko hano hanu asanga haparitswe. Because aur ye teen khadde is baat. Bira byatsi byahiye rwose. Ni kimenyetso simusiga. Kasoli ke upar se. Bivuze ngo ari choga shuru cha manutse giparika hano. Umugi wacu. Yahi hai ke spacecraft yahi utra tha. Bisanga rwose ikintu cyo mu kirere kiguruka cyaparitse hano. Ibintu biratangaje ni umuyobozi. Yani ke dusri dunia se ane. Mwisi yose. Ariye ni zahise mu mugi wacu. Uyu mugi wacu nyamara uratwika. Ibaza uburyo uyu mugi wacu ugiye kwamamaramo. Ahantu nkari icyogajuru cyaparitse ubundi bahita bahagota bakagira ahantu nyamuranga. Abantu bakajya bajya kuwasura ngo tujye kureba ahantu icyogajuru cya za alien cyaparitse cyangwa ibivijuru. Musaza arimo ari kuvuga tuyu musozi wacu giye guhitinga abantu bawumenye nakuranye nuvuga ngahantu ruganzu yakandagiye ka tujye kuwasura ari giye kizagera uje usanga bavuga ati tujye gusura mikororo kiyakoreshaga dore yashize igihe adakora muri mize y'u Rwanda barashaka kuyijyana ariko narayibimye ndategura giye kwita negura iminsi ibiri nange konji duserebure ko alien zahise mu mugi wacu zikadusura hano hantu ubuntu hagiye kuba ahantu nyaburanga ago ariye mwamufite kimenyetso ko zaparitse wari cyogajuru yo haru ni yatwike bahise batanga kunji abantu bose bambaye nk'ibifejuru na za ariyeni yezo bya ibi ni ibiki mal road par mela lagaye sad dus umva ni nk'ibirori nyine abantu bose nyine bambaye bikuje banja na za ariyeni nanjye ndashireka nshaka antu nambara ye mwana ya jano अरे रोहित रोहित ये क्या कर रहा है तू रुको रिबिच क्या भाई आंखें और मुंह बना देखो कोरा मास सुनो मुर्गा मिश्र शान्य कोरा कबीन तू दुनिया का आदमी नहीं जी को अंबरांगी चिफ़े जुरुं जारी हाँ ज़मीन इसको कुछ एक उत्कृष्ट मम्मरी कांगा तीन बिनु बिजानी न आरियनी तू कर जब जी शुभ कबू ना हानुरी बुचे मगानो कुमेरी ची सब दो जा रहे हैं Chote zanje zose ziriyo Fark hai Bari aba tandukanye natwe Witongana nanje Kede na ek bar Ha hujja Bas Bari babri Chalo chalo Mani twigende rumva ko iwabo zahiye ziri kurara zihe Bacaho Bagenzi be nabana bangana nawe mu bitekereza ariko mu myaka arabaruta mu myaka angana nkadira Egisidira ariko mu bitekerezo ni umwana w'imyaka nk'itandatu Dusi dunia ke log Ubuzima bwaturutse kuwundi mubumbe Aliens. Aliens. क्या कह रहे हैं आप खान साहब? खान रवि फुकाई ची। ये तो फैक्ट है कि स्पेसशिप उतरा था। शिरानी ची में ये तो रोगों से को इब्तिहाज़ जरूर चासो चापरित से हानु। कोई बाहर आया? जी हाँ सर। बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। निकोप जा जेंस को को। जरा हो से ना हसूस ज़ुमिनी। पैरों के निशानों से पता चलता है कि Space. Hari n'ibimenyetso bigaragaza ko ari ahantu hakandagiwe n'ibiremwa byavuye muri icyo cyogajuru yeah. ariko iki Unme se ek wa Kimwe muri ibyo bivejuru cyangwa izo za aliens hari kitasubiye mu cyogajuru gisobora gishora kuba cyasigaye hano Iyo magambo Gute wavuga gutyo Kuch aliens ke pairon ke nishan jang Nabonye aji birenge bisa nkari bya alien mu gashamba Pairon ke nishan Bigenda ariko bisa nko hari iki alien kitasubiye yo Agar wo alien ke hi pairon ke Reka tuvuge kari birenge bya za alien Pagrenge Ye to insaan ke chaand par Turamutsyo alien tuyifashe
twaba tugeze ku kintu kirenze cy'abagiye ku kwezi baba bafashe ikivejuru n'aricyo kivejuru kibaye ari kimwe twakira se paka bino bintu tumaze kubyemeza neza bigume hagati yacu kuri hill station no kushika mahala kama kapen aho ushaka abantu bari bari guserebura batangira bagapanika bagata umutwe iyo alien imwe ishobora kuba yasigaye nitasubiye mu cyogajuru muyishake bari gukeka ko hari alien itasubiye mu cyogajuru sasa barakwereka uyu nguyu wabo banze ko n'umwana n'umwana yibere hano ari gushushanya mu myaka ni ikiga bari muri tarani kombye ari hano yumva uduvugiriza kureba imbere abona arakariyo we narwitwaza uruhari naguma mari bunyemerere bitugende kumbe nagari bitu turagasura turagasura kari kuvugiriza bimwe yavugiriza kuki uri kuvugiriza njye ntabwo ndi buza sikari za nshuti ze ziri kumubwira ngo bajyane amena akabindi azi ko ari inshuti ze ziri kumubwira ngo bajye gukina mama yambujije barakwereka mu gitondo yarabyutse we nuko yiryamira n'ibikoboyi n'ibirakoste mbega ni akabebe nyine mu mutwe yambara rinete kureba hano kureba inyuma yabona akabindi nyagasani yaje hano ndakina gukurikira filime ka kabindi yaraye amenyeri yashushanyijeho kongiye kariteranya nimba katateranijwe heyi ibi ni ibiki inshuro ya kamenye rohit mama wafayo na kwa mukobwa tumi pata jungle me kilin reh gaya wari uzi ko ari alien yasigaye mu ishyamba alien ni iki se nyine dusi dunia me rehne walon ko ibindi biremwa biba ku yindi si babyita alien biba ku yindi mibumbe pata nahi biba bisa gute se kitara bi ho sakta hai gashora kuba gasa nk'inyamaswa cyangwa gasa nkatwe bitu kitara bi ho sakta ari se bishoboka ko bakarisha ga bitu Yesa. Bitu yego. Ya beta da. Ijo rya isena rindi hano. Mbona umwana neza nahikiriza ko ari bitu. Ose dando neze. Ndakayeme na kano kabindi. Uru jangale bagya. Uwo mwana ajishira ukasubira mu ishyamba. Ni markado jo na kabindi kongiye karateranywa. Ni markaho ga. Aka na kandi kabindi wana. Cyo mubara. Je nari nagashushanyijeho. Kobwa ari ikanga. Iki ni ikimenyetso. Kahivu. Bana. Yento neita. Cyangwa ni alien yagateranije ni kivejuru. Tujye kuyishaka matka jor sakta hai wo kuch bhi kar sakta hai nibyo ariye nishobora kuba yateranya ikintu nk'iki cyamenetse iteye ubwoba yakora icyo aricyo cyose tugenda ariko ndakurinda ngo bagiye mu ishyamba guhiga ariye yaje afukiriza mu ishyamba katurore mwishamba bimeze bite hey bari mwishamba lataye buko rohit menye wabonye umwana ukabamwitirinije na alien rero twisubirireyo batarajya kure bakanya bumvibwa bumvibwa mwishamba mwishamba katurori hey mwishamba imbwa imbwa rwose imbwa imbwa kumbe arakabaguyeho katurore imbwa zivayo hey rohit imbwa imbwa katurore yeah imbwa mukobwa arayibwejuza n'umubwejuza mbwa yeah katurore dore intoki imbwa zari zirukankanye alien kumbe dore kaka alien kasigaye bararebye barikanga nyagasani ya alien iri hakunino yasigaye mu ishyamba dore ngo irahura nabo hey alien barahuye ikivejuru uparse yae none so aturutse hejuru disimereye nk'umwana alien nayo ireba hejuru ati waturutse hejuru alien imwe yasigaye bisa nkaho ariho yaturutse we amiski
लिए कुछ करना चाहिए tugomba kumufasha अगर पुलिस वालों ने इसे पकड़ लिया imana nizi cyo police iri mu mukorere niba mufata aka jungle mera ha kandi none ariyeri niguma mu ishyamba inyamaswa ziri buyirye turore hamko kya none dukora iki police imufashe ibyo yamukorana tubize usko chupaki tujye kumuhisha no mukobwa bagize imu ariyeri ngo bajye kuyihisha yaroge amarisan waza tukajyana tujyane ibase bano bantu baranatinyuka bose bameze nk'abana ngo bagiye guhisha ariyeri nge nakwiruka duragasura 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 katorore katorore barayisuhuza kuyisuhuza iraka mu mutwe irafibura iraka no mu mutwe duragasura yewe gakanopi duragasura bapanze kujya kuyihisha ngo bajye kuyihisha bimeze bite kumbe polisi iri kugenda iperereza imenye ariyeni yakandagiye hano yanyuze hehe bari kugenda bakurikirana Jahin sir Jahin hakuno mu gitondo kuri polisi good morning sir naramutse nyakubo sukwani morning sir इन रोज को डेवलपर प्रिंट करवा के लेके आओ जी सर जल्दी आनो मैं फोटो जेंदु या रेबे या प्रिंटिंग अरे सर जी कमाल का काम किया आपने क्या सोचा फंडू को सा काजी का तारी नौकरी का क्या भरोसा ये मामा किसी का पुलिस में तो गुब्बा होगा सुसुगुरा ये मानदार अफसर के साथ में तो कुछ भी हो सकता है देते चिन्ह चले चोस जिशोरा को आपको पुलिस विन्यांग मगायो नावे आओ ये जो आपने साइड विदेश खतरोरी सच्ची बोलता हूँ जब तक शादी ब्याह का सिस्टम चलता रहेगा ना आपका धंधा जबरदस्त चलता रहेगा सुखवानी जो काम तुमसे कहा गया वो करो अच्छा Indian Space Research Organization. इस बार कोई Indian Space Research Organization ही. सर मैं खान बात कर रहा हूँ. वो ये ना फंडे कहानी हानो. कहने के मुताबिक मैंने उन पैरों के निशानों. पुरी चीज़ शब्द किरिस मंगा माई. ना बाशे को फोटो रानु सा आरी निशा कहना जिए. आई मैं फोटो फोबी तो तिंजा तुझे कुया बोहिरी निशा. इस मामले में आपकी. नेत्सी की तेचिरे सुजानी कुरी ची चिवा सो चिरे चेने वे नी इंची एंजी. आरी twasize bavuga ngo bajye kuyihisha dore aho baje kuyihisha ariye na hiri yatangiye kwibuka n'injoro bw'icyogajuru cya parikaga hasohotsemo bwa ariyeni bwinshi ni ibindi binyabuzima biba ku yindi mibumbi bayita ibivejuru uko byagenze hasohotse bwa ariyeni bwinshi kano kubwo basohokaga kayobye kamaze kuyoba kamaze kuyoba abandi basubiye mu cyogajuru izindi hariye ni zasubiye mu cyogajuru kano karasigara n'inzofu z'abakanze izindi hariye ni zisubirayo kano karasigara katurure icyogajuru cyamusize kumbe kari kurota icyogajuru cyo cyagasize ni ibiki cyawa kibazo cyo hit yo hit hello fugura umuryango warundi waje ariye ni baje kuhisha police ni nyamaswa acha to mage kyu any problem ha ye buri tarah se cheek raha tha yari ri gusakuza lagta hai ise bhook lagi hogi itni sari cheez to hai कुछ नहीं खाता ना मुझे भी नुपचो सरी को यहाँ से कुबेर की खाता होगा वो अब ना रिबिंदी भी ना रिच तुम नो ने से उड़ जी ची इधे बहे जुर अरे को तुरु कुरुमुरी उड़ जी बजातस उरारीश बड़ी कुई बसी बची इडिया उड़ जी बिती से राजनल नहीं रोहित रोहित ये कुछ और कहना चाहता अरे चिंद चिंद अरे गुस्सो yarebyanura irebye urya umwuka se urya imirasire y'izuba tup
Atinija izuba ari gira muri rw'izuba ni imirasire yarwo ido samaj katorori iska matlab powers hone ke ilawa ye bahut intelligent ibi bisobanuye ko usibye kubifite ifite imbaraga ifite nubwenge ndubwo kane wali je thodi hai hum jo nurse ne gutirije izuba te hamari sharir ko at mubiri wacu bona imbaraga biturutse mu byo turya wabona nabo babona imbaraga mu biri wabitewe ni imirasire y'izuba iza alien katorori Tureba ku mutwe we. Kumbera uwashe banza wihishe. Wibukire ni ibanga. Bagireka y'ibintu. Are Rohit? Subisubi ya. We turakora iki hano muri iki gitondo? Ma? Ntacyo tubarashijisha. Ntacyo. Isha? Tumko ba. Isha waje ryari? Abi. Maze nk'umunota. To tumbi nashta karlo, ha? Mbwira tujye gusangira ibya mu gitondo. Ne bete mujhe der ho rahi hai office jana na jaldi pandi gucerwa kandi ngomba kujya kuri office ni mukecuru mukecuru atarajya kure arahindukira hey baradufashe baradufashe ye pani ka jagi we iyo jagira kuri cyaho ngaho liana yiza ni munzu aho neri yera bafashe kuri ke bahar madala ama biate ha we nuve mo trash Bye Nisha. Bye Auntie. Rohit. Bye Nisha. Bye Auntie. Mama giye ku kazi. Abana basigaye hano bakina. Ila. Meni kirahuri. Yeah. Eh bitu. Bol. Bitu. Ay nahi yaar. Upira wacu wabonyera. Bol stadium ke paar. Sasa barashaka umupira wabo. Ugiye he? Odek. Katrori. Ha, chal. Ha, chal. Urabizi iri hakurigiri. Katorore upira uri kombe kugera mu nzu nyambwe bahishe kaka alien abana bari kanze bando bavayo hari umuntu uri midana abana bavayo hari iminyende nimba atari umuzima upira wacu uri mu biganza bye uyavayo eh tu bharkiwa kuki usotse ne nakubwiye gugume mu giseke kombe yamweretse agapira umupira umvijwe sabwe bagadia Dek wigira ikintu uvuga wangisha ibintu byose abantu bose barabimenye byari ibanga Ikone re Uyu ninde Pehle tum log promise karo Bere na mbere Iske ubanze mudusezeranye ko nta muntu muzabibwira uyu mukobwa namaze kumera nk'umwana kubera kubana n'abana n'ukuri turarahira Yemera fende Inchuti yange Logo Namwe mwese Kabisa Turagasura biti Abana disi burya na mutima mubi Dora kantu baraba presence ngo ni inchuti yawe arishimye Ishumi yacu You see me? Yasanye na cyacyogajuru ngo cyaparikaga. Ori bicara yehi. Icyogajuru cyagiye ariko yasigaye yasigaye inyuma. Oh. Ye? Yeah? Fata gapira. Kanaga mu kirere abana barika. Agapira rakayobora. Ehe. Akora tumane khaya. Agapira. Ariye nije mfite ibibaraga hano. Katorori. Johnny rifarika. Johnny. Ari kagariye nabantu bundi ni bibabashaka Johnny Abana barari Kubita kakano Ni chama jin aya na majin Kanica majin Kuzuru Abana baraseka Ibi ni ibiki Bari hano barishimye Jadu jadu Ni maji we ni maji Ati ni maji Nako kati maji Ibyo bavuze kabisubiramo Bimeze bite Barakwereka abana bahise bafata ka kantu kabo nakantu biboneye bitoragura ingoma mu giteme batoragura ikindi kinyabuzima cyo kuwundi mubumbe Ibyo baba kuwundi mubumbe ni kuri abasa nawe regugezeyo babona usa nabi rero alien muhuye nawe wayifata neza nawe rigarije wazisanga iwabo Abanyarwanda baravuze ngo nawe umenye aho bwirageze ishusho ushobora kubyuka nawe ukisanga kuwundi mubumbe Hey. None ukajya wabo umwe kumubumbe neza. Mambo vipi? Na abana, mbega kantu. Abana na mutima mubi. Ariko ari umuntu mukuru yavuga ati mbega gasura.
Okay. Abana batangiye kuririmba Tini Maji. Ati Maji. Batangira kunywesha Alien koka mukanya barayihana byeri. Ati uyu munsi. Ubutaka n'ikirere. Ati ndabyo na jaride. Ati igicu n'umuyaga. Byose biraza kuba umwe. Bati jadu. Maji. Mambo vipi? Okay. Akaruka kagendaga kabakorera amaje abana bakishima. Ewana gafite ibaraga bidasanzwe. Ye kaisa hai tamasha, nayi pyar ki hai bhasha, ab koi nahi hai nirasha. Abana bati maji hako nino. Jadu. Yeah. Ariye niye bagize nzanga ewana. Ifite ibibaraga tangira kubere ku buryo batwikamo. Ewana wapi irabyinisha ibicucucu byabo. Ehe. Jadu. Okay. Tumhe aankhon mein basaya, tumhe dil mein bithaya. A tutuye mu mitima yacu na maso yacu. Ariko nago tujya tukwishyuza y'ubukode. Amagambo y'umusore. A tutuye mu mitima yacu. No mu maso yacu. Ariko nago tujya tukwishyuza yo kubutuya aho hantu. Waje no guhura natwe.
waduhaye izindi ndoto nshyashya dusezeranye iteka ko tuzaba inshuti barabwira ka Ariyeni Jadu umukobwa uri hano yahuye n'abana nawe bamushyira mu isi yabo nawe yabaye nk'akana DC rega abantu batameze nk'abana Yesu yavuze ko batazajya mu ijuru njangira ubwoba ko ngiye kubera meze nk'iji ari igihe nasigana ntabwo meze nk'abana ngenda twika ntabwo mfite abana bidatinze kuri no mu kabari basore n'ibiki Kuki muri guseka? Yo burgone. Hakuno bari guseka baganira. Ndafurana hoge, hamto nayo hore wale ke. Turi guseka aka joke gashasha. Umwe hunge ye, normal hunge. Rohit na Nisha ni bazabyara umwana utuzuye. Umva ibintu barimo. Tume malumi. Nisha Sara dindro. Ese nagusuko Rohit na Nisha basigaye bamara hafu munsi wose bari kumwe. Abi bakte yar, do something. Bari na guracerwa gira ikikora. Bitise bazagutwara bombo yawe. Jejejejejejeje. Uriya mugingo utuzuye. Asigaye yirirwana na Sheri wanje. Ibaza ntwaye umwana Harbans Uselin ka gushama kuri ya Ariyen muri amenyera Nayi Colonel Oya Colonel Lagta hai Inspector Khan ko galat hai Na check Inspector Khan yari ibeshye umwe babwiye ko Ariyen yasigaye hano Ne kuchna kuch pata lag gaya ho Ari kintu twakabaye twarabonye iyo iri Ariyen iza kubiri hano Congratulations dad Felicitations papa Fabri hai Bafti ya bakuru meza Kanji kuch Fabri Aapke Ameza ati Karne ka faisla kar Umungu wanyu na isemo gukora ubukwe Lucky girl Nisha uncle Umunyamahirwe mukobwa ninde ni Nisha This is fantastic. Turi musore ngaraza kuvuga ngo afite ubukwe na Nisha. Ladies, sura tuble. We mwabyumvishe Nisha na Raji bagiye gukora ubukwe. Katorori. Yeto ba. Ayo makuru ni meza. Ngo Nisha na Raji bagiye gukora ubukwe. Thank you. Kewa? Tumlo. Niki? Ba? Nisha gishye. We mwari muzi ko Raji agiye gushyingiranwa na Nisha. Umva bana, iyi ni yakuru ni kagatsiko ka wa musore wacu Rohit. Nibaliye. Nagakongoke. Ese manu? Ubizi gute se? Batko mere manu. Ababyeyi banje bagiye muri club ijoro rya ise babimbwiye. Se usote. Nisha ni Sheri wa Rohit. Ntago yashakana n'undi muntu. Tujye kubimubwira ko Sheri bashaka kumutwara. Bajyana inkuru ngamanigaye. Sheri wawe bagiye kumutwara. Yeah. Afayo. Katorore. Mukobwa yaje hano. Afite ikimodoka. Nizafura zitemewe inahiri iburyo avayo Nisha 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 Oha Nisha Nisha isaza kureba umusore hano Fayo hano fayo Hano ukabone bano bantu rero Uretse urebe Ukabone bateguye kuriya ubona hari ahanditse Nescafe nyine bayikamera muri filime y'ubwenge nk'uyu ngo ugire ngo buri abanyiri Nescafe ni batanze umufungo watari ariko mwenda babwira ngo muze mwamamaze muri izi filime urabona za Nescafe ziba zamenenyemo muri aho murasamye ntimuramenye icyo mushaka ni nge nzira y'ukuri ibahuza n'abakiri Nisha Fayo hano Fayo yarareba abana njyanye umwana nasamye cyana gahunda ibi bintu bonde nishoyemo nabonaga nzabishobora turingaracaho ababaye kumbola meni ka bhanka kuki wabeshe nje nago nzashingirana nawe ariko narwo yigeze ubihakana kandi icyo ababyeyi bacu bashaka jude bolin ki hai naga ari byerekeranye naburi kubeshya I like you ndagukunda nawe urankunda raj liking ka matlab ye nahi kuba ngwishimira nago bisobanuye ko twaita dushingiranwa shadi ka nikle dusre ko jana abantu barabanza bakamenya nayo bigoye kugira ngo bashingiranwe jo kuch ho raha hai us hisab se to hum zindagi bhar ek dusre ko nahi jaan sakenge Urabona muri karo kanya dushingiye kubihari nago twazapfa tumenyanye. Nisha, I'm not bloody Nisha. Ntago ndi impumyi. Dera tomorrow road ka kacha kacha la. Ntago ndi umuntu utari kubona ibiri kujya mbere yawe hagati yawe na Rohit. Kya bola tumne? Mere aur Rohit ke beech mein. Je na Rohit biravuga ko turyamana. Okay. Sawa. Right then. Okay. Agar chakkar chal bhi raha hai to Niyo byaba ariko bimeze nago bikureba. Nahi mere je mitamo umuntu duhura. Life madam. Nta burenganzira ufite bwo kunyinjira mu buzima ngo nsigaye mba ndi kumwe n'uriya muhungu bita Rohit ibyo birakureba. Samje tum. Uranyu tumu spagal kele me utagiye kunuka kubera kirya kigoryi we wimwita ikigoryi oh eh lakta tumu ndabona ariko sanga umuzi neza ha yego hota chitara ndamuzi neza ariko nawe ndakuzi nahita yikubita cyo sorame ni bintu iki si kinawe hey hano hari washe na wame ni bintu nero hit nyicaye hano Yikyat uta yahan par Ni bichi bi minutes u yari hish Kya ho raha hai Ikibazo kimwana wanje
ni Rohiti. Rohit? Rohiti. Mama yashuka muri ba. Shadi yo rima. Nisha agiye gushyingiranwa na Raji. Leto isme. None se ko byakubabaje? Bide? Ngano. Ariki ki shadi ho. Buri mukobwa wese agomba gukora ubukwe. Ariko Nisha yari sheri wanje. Gwiki? Nisha? Nisha yari sheri wawe. Yego nyine. Twari tubirimo neza mama rumirwa nyina ziko umwana we ntagahunda aragira aratunguye kubona umukobwa w'icyuki nkuriya umwana we nyine w'imyaka nk'itandatu mu mutwe avuga ngo yari sheriwe usni pyar se bat kar li ta kya va teri girlfriend uriya mukobwa kuba muganira ntago bimugira sheri wawe uze khud mujhe kaha tha ki wo meri girlfriend hai aur main uska boy uriya mukobwa niba binyibwire ngo ni sheri wanje ngo nawe nka basheri we ni boyfriend we menye yaragukinishaga mwana wa nishai Nisha n'umukobwa wize ushyira mu gaciro ufite ubwenge none se wewe wirebye ubonari biriya bintu wari kuzabishobora ngo tujye apna dos bana sakti uriya mukobwa cyakora nkawe yakugira inshuti ye ariko ntago yakugira umwunganizi we w'ubuzima bwose uko bibona urabona ibintu byo kuba wamushaka wabishobora irebe jivan sathi ne yagasani kubera iki se wo yangiye nabo umupapa rohit rohit na gahunda uragira itu Rohit urakuze mu gihagararo wakushije gihagararo pe tu perfecto ariko nanone uracyari muto umar killer konje sa nahi hai re ntabwo umeze nk'abandi bahungu mungana kuki ngese nameze nk'abandi bantu tunganya imyaka jewe nta kintu nakoze ku buryo nisha yansiga yararize kaka alien karababara ati nakoze iki ku buryo sheri twakundanaga nsiga kuki tikota Ati ibintu byose byakabaye bimeze neza iyo tuza kuba tutarabonye cyacyo gajuru. Papa bizindaho. Papa wawe yaza kuba ari muzima byose byari kuba bimeze sawa. Wibuka umunsi wabonye cyo gajuru nibwo uyu mubyeyi yaratwite yaguye agwisha inda umwana wakomereka ku bwonko. Niyo mpamvu umwana imyaka yinganya na exdira ariko mu mutwe nyine ni nkaho umwana w'imyaka itandatu. None se uba amaherezo ni ayahe? Katurore. Cyo gajuru. Papa. Papa. Cyabo dama byagenze gute ati mwana wanje twahuye n'imanuka ariye nirabyumva nico giye nari ngutwite umve ariye niyumvisha inkuru yose cy'icyogajuru cyabo kiri mu byatumye umwana ubwongo bwe bufite ikibazo barakwereka uwo munsi mu rucerera za saa 11 ziba zibura saa 12 za mu gitondo ya masaha kenshi usanga ndi kujya muri nibaturi exdira aribwo ari gutaha avuye gutwika sha ibintu buriya dira zabishobora katurori ya ariye yarabyutse muri iryo joro mu rukerera iza ku mutwe w'umwana sinzi ibintu yamukoze byaka ndagira gukurikira filime witonzi ariye yaje ku mutwe w'umwana wibukiye ariye ifite ibaraga bidasanzwe sinzi ibintu yamukoze ku mutwe sinzi ibintu yamukoze ku mutwe ibi ni biki banyarwanda uyu kubyuka urakora ibiki Rohit mama चल जल्दी से नहा धोकर तैयार जाकोगा मैं नाश्ता लगा नाजे बने गुड़ी बजा मुझे तोंद ये आज क्या जाके वी से का जिंदा वी हिश अन्ना पकड़ा जाके मुख्य जुस्सो करी को बता सादू फटा जिंदा बमा ज़मीन से बना ना आरीयनी आरीयनी सिंज़ बिनी मुकोस यांबरा रिनेट या तंबा रिनेट मुंदी नागा जरेबा अब यो करी चो चिनु चांबेरा कोरे यांबरा रिनेट हाला बानो बर गोया मा सको मे चान कुमुर्जु तंबा रिनेट तारीबा ना गतु उबना उबनी Ega kanopi Kureba Mundarirwa abona naga ari kwireba Iri shusho ko rimeze nk'irya abana ridasa nk'iryo kari gusohora mu iyi minsi Abona wapi He Abona naga ari kureba kandi yambaye rinete ze Kureba biranga Ma Mama Muje kuje kaile gara Ko nari kureba Ndi pani se aankhe dhole bete Mena amazi mu maso uraza kureba Katururi mwana agira gutya ahanagura rinete ibi n'ibiki banyarwanda kwireba mu ndererwa amatambaye rinete abona ari kureba ibi ntabwo bisanzwe uyu mwana yararwaye amaso ku buryo atambaye rinete atareba noneho kwireba ahubwo yashyiramo rinete akabona nibwo atari kureba yakuramo rinete akareba mama noneho ndi kureba wiyemereye nk'umwana ntabwo aba azi ibyahindutse umwana yasasa arambwiye ngo ntari kureba ntari kureba ntagira vuba udakererwa ujye ku ishuri katururi computer ka ganta hai isme bada tanta hai rohit turu inzo gira computer tezi ibazo ganta tanta tanta rohit tujye mu ishuri rya computer wishe bataza kukubona ari rohit mwarimu shimanga rohit kutambaye net ngazisize mu rugo chora alse beuta
nabyutse mu gitondo nsanga ndi kureba koko ye nimba uri kureba neza kugira ngo twemere utambaye rinete soma biriya bintu banditse ku kibaho ni rohiti arariba kumbe yakuno bari kuvuga ati 720 tari tebo nimba yihindukiza kuri dogere 2020 ese ubwo umunota umwe byayitwara igihe kingana iki yaba yikaraze bingana gute yandika igisubizo sha umwana yararebye areba ikibazo cyanditse ku kibaho cy'abantu biga mu mwaka urenze uwo yigamo we nta bwenge afite yiga mu wa gatatu primeri kandi imyaka yinganya extra ahita avuga ati rotation 120 ikora mu munota igisubizo kuko nicyo nimba mwumvisha ikibazo answer kisi ne dia ninde usubije iki kibazo dore n'uyu najuwa n'uyu tumne 10th standard ka problem upa ikibazo nk'iki n'amagambo yisugisubiza n'ahantu wabanje kwandika andaraho wa mwana winjira byarabatunguye ikibazo gikomeye niwe ku mwana wiga mu wa gatatu primeri w'umusuko banazi no nota n'uzuye mutwe yaje mu wa gatatu segonde primeri akahita asubiza ibibazo neza cyane ese kamera urafomboje right abwo si igisubizo ntanze nicyo right cyane rwose igisubizo nicyo gisubije gute nanjye sinzi nabaga nje nsomye biriya bintu mitatsubizwa byageze kuri leave it kuri padiri directeur w'ikigo ntabwo nabyizira nanjye ntabwo nabyizira ariko ni ukuri rohit ari hehe nakubwiye inshuro zingahe utemere kuza kwiga computer uzajye kwiga ububaji cyangwa ujye kuba umuyede ku ishansiye kuko nta gahunda mbona uragira nta n'ahasaza uragira nta n'ikintu uzimarira nite gukomeza kuza hano bigatuma nanjye ngutuka Mr. Matur Students ese tara bat karte hain Nubu buryo uvugisha abanyeshuri Uyu munyeshuri IQ ye iri kuri 0 ni 0 bega IQ ni igipimo bapimira aho ubwenge bw'umuntu cyangwa se ubumenyi uburyo twikamo mu mutwe ese kisi teacher ki ni balki doctor Uyu mwana akeneye umuganga n'agakeneye umwarimu mujye kuvuza umusazi wanyu mwimuzana mu ishuri umva gutwika gusebya umwana nawe byirebera ari kurabona atari debile rigenda kisi particular file ko uyu mwana nazi uburyo wafungura file drive se uburyo wakopia copy yikura kuri drive imwe ku mashini wenda reka nyite flash kasi kiya yata ya windows wishira ku yindi Mr. Mathur apise ni uri kubaza ikibazo gikomeye kugira ngo umusebye sabse pele program ya jakar mbere na mbere ubanza ukakirika kuri program ulja windows yafunguka like ugafata suri ugatwara hirgi yo folder umwana yarabisobanuye neza uburyo wakopia cyabivuze neza uzi ko ari byo sha abana barikanga umwana umubwenge yabukuye bino byasubiza ute warambwiye ngo ninjye kubyigira kuri papa niwe nabyigiyeho rero papa wanjye niwe wabinyigishije umwarimu nawe yagize isoni wike yaramubwiye ati papa wanjye ko yapfuye azanyigisha kompiyuta gute ngo genda umusanga ahari akwigishe kandi yarapfuye umva amagambo mabi y'umwarimu umva umwana nyakubahura umwarimu bivuze ngo mu nshingano ze harimo abana benshi abana rero wigisha wakagombye kujya ubongerera kuraje mu buzima bwabo bagira inama y'ikintu kizima bageraho ukabongerera umurava kuko izi kompiyuta zituma dutuka ntabwo arizo zakoze abantu ahubwo abantu nibo bakoze izo kompiyuta rero umenye ko kompiyuta itabasha gukora ubwonko bwa muntu icyo bwakora uranyumva dunia hame kisi yadne ko chota mat samjhe sir yakuba kandi nukajya ufata umuntu ngo umusuzugure wumve ko ari umuntu uciriritse kaki har chota kuko wa muntu ubona nk'ari muto umunsi umwe mu buzima hari igihe akura akagutungura agatwika abana bamuhaye amashyi yaratwitse ubwenge nimba yabukuye twe twabonye kaka ariyeni kamukora ku mutwe nimba ariko kamuhaye ubwenge sinzi umwarimu yagize isoni baramucyuriye ato wita ngo ni umuntu muto ndabyibuka hari umwarimu ushaka wajya kubwira akaboyi ngo ntacyo azimarira mu buzima basigaye bahura n'amutisha imodoka akaboyi akamutera amazi agatwika wabonye kuri uwo mwarimu igisura kirebesheje hasi hasi wagize ubwenge gute mana ubwo wagize ubwenge buriya ugiye kutwibagirwa ugiye kugira inshuti z'abantu bakuru mva bana ariko nabo barabizi ko impamvu yari inshuti yaba ari uko nta bwenge afite babatera Rohit pass yo barusha Rohit pass kare yare jo abi tak maa ka dudh ura se yagu pasa barata racyari kunywa amata ya mama we urumva ari gahunda aragira rakara urareba iki se rakara rakara atangiye kugira n'umujinya kubera yagize ubwenge mutwe bari shot yakubise Jackson nimba ziriya mbaraga zivuye Jackson abana bikangamo uyu ninjye ubikozera Rohit reba umupira ahantu ugeze umwana yatwitse ishoti
Isi mbaraga ni mbasi kuye Yagasani yeah. Yare We, wajizi mbaragas Yadek Kufayo, kumbara kumuru dora muru kunu ikarag Yagasani Wait Begi jipfunzi we Oe, tere meto Mana kakanya uisu mjimbo, isu jiri mbaraga Kujira gulicha Nibabani jaje Mama we Ibintu biri kuba kuri uyu mwana ni bitangaza Begi kono Begi kono Yashize akantu Yagasani Bararibye barikanga Dekere aja Urarebe iki se virus ariko aracipanga nk'abaturage b'abahinzi b'ibirayi biri ya ruguru Dore igipfunzi Yagasani Uyu mwana ni imbaraga yazikuye That quick Edelibia Shamenye mutara munyweye amata ya mama wanyu Muzangwa amata ya mama wanyu namwe mukomere nkanje Katurure Yaje hano Kureba umukobwa Ulayo Kuki wanzanye hano Mutse narazo Wanda kariye Yego Q Kubera iki Meri dost nahi ho Kubera ko utari inshuti yanjye Kuki ugiye kujyana na Raj Main Raj ke sath nahi ja rahi hu Ntago njanye na Raj Nahi ja rahi ho Ntago mujanye Ni use mana kar diye Namukatiye Byiza cyane Raj nanjye ntago mukunda nawe ntago mukunda Hamdoni ki pasand kiti mere Bivuze njye nawe tumeze kimwe dukunda ibintu bimeze kimwe Aur hum ek dusre ko achi tarah Eh tukunda ibintu bimeze kimwe niyo mpamvu basha kunyumva gakumva Jani ai ho Rero hari ikintu cyangwa gusobanurira Har ladki ko ek na ek din jana Umutsi umwe umukobwa bagomba kugenda Bata hai Agashinga urugo rwe Sibyo Oto hai None se Oto Ukunda umuhungu umeze ute Mejuru ngato marili Nzamugushakire Uge meri Yatangiye kumenya ubwenge Ladka Nzamunshakira Neki yala Tore muje Je nawe dukunda ibintu bimeze kimwe Acha bata Bisa ko umuhungu nago ukunda nawe wamukunda Wo ukunda umuhungu umeze ute Abanti habit Nkunda bitu bico tu bwa buhungu bw'inshuti ze Rohit Bara na abana Ngenda kuse Kita masaya ga? Nanya dah kuzenin. Ngapak tu jenok kumwa kayog? Bondi masih gugur. Imbas kau gugur aku kumin zoga. Itulah bondi tak ina, nih hota he. Ubu kau na agobi fusa kumwa mayoga. Ini zemedari hoti he. Mariage ni cie mesuji kumeh mona fata. Adi abni patingo bahasa rapiar kare? Icengana semua gamas itu gugundu mogarewi. Ndiki nih gusar. Ere kumusi mabga anu na agobga mengapa aku shinji gugundu na gusa. Urukundu sebararu dija. Kiusko ge. Muri mukobwa bashaka umugabo ukomeye habe mu mutwe ndetse no kumubiri. Uru muntu nyine utwika. Soravaye. Nonese nge si inkomeye. Ikuramo iminyenda. Afaye. Pepiso yatangiye no kumenya kwirya. Yo afata omwana. Yatangiye no kumenya gutereka amaso ibi nibica baye Siree King. Kama physically strong nayo? Nonese nago nkomeye. Sinakoze ibaba. Ariko kamzoro na? Ariko mu mutwe urashaka kuvuga ko noroshye. Me aka katora kacha. Pakyonga. Webu burindiriye gato. Ziga kandi uzagenda ubibona. Ko nzagenda nkura nimba ari no mu mutwe. Umva bajinga n'abakubisa ingumi. Nisha. Sasa yaje gutera inkuru. Nakubisa umupira umupira uzamuka mu kirere urakomeza uraguruka yaje kubwira Alien inkuru. Yishimye. Byamurenze. Byaranarize. Yo Ese jatu Jatu nige Bino niwe uwa wikoze niwe uwa maa izi mbaraga Yego Yari ishimye Urakoze jatu Ya mufu yu musore ya bae muzima Ya jisu bgongo no nobu mese ngubu gama anu bakuru Dore mama ngwari jira wani surangi ya babu Awa na babu Mama Wijiru bgo wuyu ni babu Ngana wanje jakure icho chinyamansko Jakure ya achu Yakisari Ngana wa Mama wisakuza Hata jiru munusa mama Mama jiru bgo wa dori surangi ya babu na akuno Iwana gono jiru bgo wa Mama chachi waga shuru chashi Yara achirimo Nara mutabaye mngishamba Kweri chojie tukwa abana Nganu mngana mngizo Mngana mngizo orasazi Nago ya gumaru kanje guwa magara polisi Kama magare polisi Dwene mama kanje guwa magara polisi Nanu mgari kuwana kumngana uya chizeba yumo unu muzima Mama Hesan? Kese Hesan? Mujhe deko maa mujhe deko Yashu yako nino Tati ho nama kusunia Achiru chaku mvana nicho chaku mvana Hari telefone yamuhamagaye. This is better. Uyu ni padiri w'ikigoro dirigezi. Ye. Ya. Bata wakoze ibiki? Beto bilkuli bata. Yahiti ko yahindutse. School uski knowledge. Ishuri ryose ryumi ubwenge afite ni ntagereranywa wagira ngo niroki wa muzukiyemo. Mama rikanga. Kureba umwana we nta rinete yambaye. Kwahisemo kuhita tumwimura tukamushyira. Mu wa gatandatu ubwo ni mu wa 10 wahita arangiza. Ese uri kunyumva?
mama yikanzemo bona mama kiska von nikibazo ki sepelka uyu ni directeur w'ikigumpamagaye tiwa ko bagiye kwita bakwimura bakujyane mu wa 10 wa mukwimu wa kangahe mu wa gatatu primaire Nuka niryo shuri rya nyuma bafite ku kigo cya bundi bakanjanye no hejuru harenze. Uyu ni mama. Yise atwika. Mwana wanjye bino bishoboka gute? Ati jadu yakoze igitangaza. Ntago nyiri waruhiti waruzi mama. Mama yararebye arumirwa. None serinete zawe ziri he? Mama ubutsige mbasha kubona ibintu byose neza. Ubu nagusobanurira ngana kwereka ibintu byose. Yararebye arumirwa. Yarebye umwana wabo yabaye nyine umugabo uri mu myaka ye yaragize imyaka 30 na yiga muri primaire mama yararebye abona icyo yari kwita ngo ni inyamaswa nico cyamuvuriye umwana ni nk'igitangaza kibaye uzi kubona umwana we wari ufite imyaka 30 na agitekereza ngo umwana w'imyaka 5 mama yarumiwe ni igitangaza cy'Imana abazungu bashe abashakashatsi nawe urabazi dushaka iyo alien Shakio Arien. Ewa nurabona rero yakandagiye hano ndafotora. Ikandagiye ari andatwika ndafotora. Yasanje abashakashatsi. Abashakashatsi. Abazungu bamanutse. Barukigarura bazi baturusha ubwenge. Iyo babonye akantu nka kare atwe twasuzugiye bahita baza bakadukora amakazi. Niyo mpamvu ngiye narugigana nabo tutajya imbizi. Good morning, sir. Mwaramutse nyakubo. Mwaramutse. Steven. Hello. Uyu ni Steven. Romanian. Uyu ni Dr. Subramanya. Uyu ni Hans. Ferguson. Uyu ni Ferguson. From Space Research Center. Baturutse muri Space Research Center. Ni ikigo gishinzwe ubushakashatsi bwibera mu kirere. Thank you, sir. Sir. Uyu ni umuyobozi w'ina. Aga bejete. Amafoto yerekanywe. Agaragaza rwose ko alien hari ahantu yakandagiye. Rero twaje hano kugira ngo dukore ubundi bushakashatsi burenze. Hantuma. Kan. Bino bisobanuye ko ibyo wakekaga ari byo. Ek bat bataye doctor. None se mumbwire. Uyu ni umuyobozi. Iyi alien muri kuvuga cyangwa icyo kifejuru. Ese nta bibazo yaduteza simbi cyane. Ntago duceka kari mbi cyane. To. Hata iyo alien mitsi mazina ha iyo sa kuba rimbi cyane kubera teje ibibazo. Kahise ko report abitaka. Ariko nanaka kanya na raporo turakira. Ye matlab to sakta ke shayad wo. None se guceceka ko iyo alien ni bisobanuye ko yapfuye. Magar uske last bi hamare liye. Umva n'umurambo wa alien tubonye nta giciro waba ufite. Alien bazufashe ikintu. Niyo waba ari umurambo w'ikinyabuzima gituruka ku wundi mubumbe abantu basuri nari bazi babonye none ikintu kiva ku wundi mubumbe negeliye muje sa daka chana padega sir bivuze ngo ari yani ngomba kwishaka yaba ari nzima cyangwa yapfuye ariko turaza gukerera izindi mbaraga waye uburenganzira bwanje n'uruhushya ari yani bayihaye ikaze mu nzu mama yabimenye itangira kugiza ikareba na filime za roko uyu muntu bita roko imwazamuzanye ku mubumbe wacu akaba umwe ku mubumbe Ariyeni ziri kunyifuza ndatwika dore Ariyeni du Rocky mwazamuzanye hari hejuru buretse urebe ku mubumbe wacu akaza kudusanga yakasobanura filime karakantu murakabonye Ariyeni yerekana hejuru ugiro kuri gusobanura hano ku isi katwika mwazamudutije ku mubumbe wacu akazi yo hejuru baramwangiye yeah bimeze bite abana bari hano abana bari hano bagiye kubona bona yo yakuze yamenye ubwenge yamenye kwambara imyenda ijyanye n'imyaka ye papa cyangwa yanyuze kwa papa cyangwa wambonye sinago nyiri revo yanyu mwana ufite ikihe kibazo ntago njya mvugana n'abana batazamenyera bagurire bumba abana imyaka yanjye ntago ari yo gukina ibyo bintu byanyu niyo kujya kubyina nkajya mu kabyiniro ngatwika yakuze mbwire n'abandi bose ko nari revo yanyu kya Rohit hero ban Rohit ko yambaye nk'intwari cyane yambaye nk'aruki Eri umar khelne ko Isne gaane ki hai Really Yavuze ko imyaka niyo kujya kubyina Katurore ukobwa nayo byaramutunguye Rohit yahise ajya mu kabari Nyine ya imyaka nayo ni ikibazo menye iri mu bintu bibashuka kujya mu tubari Areba cyane ko nubundi na mwana wihagarika ku kabari Practice. Urakora ibiki ndikwitoza. Reba ari. Kureba imbere hari Titi n'agakobwa babyinana. Naje hano kurushanwa na Titi Brown mu mibyinire. Mujpe? Log mujpe kyu hasenge? Am girlfriend boy kanela. Na gacha raha gaya. To log tumpe hasenge na. Bakora nabwe bagabo. Titi Brown mu
muhamashya amaze gutwika amaze kubyina ni rushanwa ryo kubyina ari kubera hano ukurikiye guhangana na titi ni rohiti mehira agiye kurushanwa kubyina yifuriza amahirwe nanjye ngiye kurushanwa wane we dekha reba nkwereka ari kumwemeza ajya kwiyerekana umukobwa ari hano yo ibi bintu ntago aziko bisaba kubyiga ntazi ko abantu bakuru du atangira kubyina za mbyino ngo agatambaro k'umwana karihe katambaro k'umwana karihe baramuse mbega umubyinnyi utaragira gahunda ibi bintu wishoye murabona uzabishobora niko batangiye kumubwira ibi bintu mwizanyemo muzabishobora koko uyavayo deko rohit abantu bose bari kuguseka tugindi ibi bintu urabona uzabishobora nge nzabishobora music DJ Kaziki arabyina biranga biranga bya bintu bisaba kubyiga araseba umva iyi ntago ari ya mikino y'abantu umenyereye si byo ibi ni ibintu by'abantu bakuru bisaba kubyiga ngende igende reka nongere ngerageza ariko nanjye ntwike shyiramo umuziki arabanza ari kusatara neza aratwika aratwika mama we dore umusore ngo aratwika bimeze bite azikurayo Michael Jackson yazutse nyagasani izo ndatwika izo yaratwitse aragafunga barikanga ewe gakanopi waka we buriya ni Michael Jackson wo mu Rwanda umusa kutegura mwana umusa urategura kabisa ngiye nabyiniraga ubundi yabyiniraga Miss Jojo ngiye nabyiniraga izo yabyiniraga Miss Jojo it's magic bimeze bite yatangiye kubabyinira nanjye ndaje mu kanya reka mbe ntwika
होता है जो छोटा नहीं उसमें भी कोई बड़ी बात है नहीं कुछ भी पक्का नहीं कुछ भी होता है जो कुछ भी सब खेल है कुछ भी का नहीं कुछ भी होता है जो कुछ भी सब खेल है yaratwitse amazing uratangaje ibyuki bitangira kumama bisi begi bogani urategura tarapagiana no no nditeguye se ukubwe rumiwe mugi musore yatwitse sam none se ibi bintu ubikora uti ndategura bano bavayo yero shuruate aga gede iri nitangira uburetse uzurebe avayo Wewe shaka du wowe nyine vayo hano wakana uyabyimbye byabyimbye katuro rohit buretse ariko buretse avayo we mwakabaro katuro ye bacunge kinyi gize ni ikinaga ari gikinisho cy'abana to havana ngeje ye baro ishkwanyutse igwa hasi katuro macho jaye dukines वो तो मैच के बाद ही पता चलेगा बच्चू थोड़ा सा कुमी मेन्या न्यूमा या मैच क्या हीरो का तो शेट चीज को मैच चीन उमार निशा से किस करेगी ओके उन्हें बहुत सीधा निशा आरा मुस्सम बजे गुचिन अलाइव ओके जेंड अब जेमी अरब जेमी को बजे गुशेता निशा वो इतने गुरी कौन समात बजे गुचिन मुचिन व मैं राज को कभी किस नहीं करूंगी नरसिंह दास सोमराज ये तो करोगी ना गुरु मुसमुरा सोमाई ना रोहित डांस और बास रोहित बहुत फर्क होता है वो अकेले नहीं उसे रखो अच्छींजे उन्हीं कुबजी ने को ना गोबी हुए ना कुबजी ना ना कोनो गुची ना माचे अब तू तो करो क्या करीनो आज तुझे मारेगा उरातीन गुराज जरा गुट सींदा तुम लोग हो ना मेरी टीम नानी चीप हफ्ते से मुरी चीप जांजस वो सब इतने लंबे लंबे umva chote chote barandi bare bare twe turabana ntarubwo twasimbuka do mwana gusimbuka gira mu kirere kumbe hano jadu ari kubakorera maji barikanga mwambonye se ndatwik bidatinze barahi ntakurino mukina uyu munsi nuskwanzwe nuskwanzwe ntakurino niruvuye niruvuyanga na xere royiti meira ni chipe ye biyise panda fasi murakaza neza panda fasi bagore namwe bagabo ntaka ibintu nabyizera ese ni chipe cyana abana abana bashi gukina n'abantu bakuru kumba abana biseye mashiza kantu bafite kari kubafasha kuguruka bano baraseka namata numva huri bazanye ka kantu kabo ngombonye Wina muri iminsi asige yarahawe imbaraga na Alien afite baba duri baba duri ko duri kono bikanga mujinga katajya jajimu riri akono yari kuye nange niri ya negereje
तो उछाल दिया गया कैथोरी बनागा बारो हेशुर बॉल को ने खिलाड़ी की तरफ मैच रतांजिरा गोरे बुत्सिंदा निशा आरामुसोमा कैथोरी और ये गॉड पास और इसके साथ ही मैं देख रहा हूं कि बॉल को उछाल दिया गया राक्षस से बारो बारा ये पास यहां कुरजिरिया उरी कोजेस रक्सरे मना फटा बारो abash fanabe nabana bega ni ya generation yi ni babana mwana vayo aratwik mukobwa ari kanga mama we amanota abiri dora abafana be nabari cisi kinawe icisi icidi ke sathi nanone match reke tangire arubitira rasifuye ishot ari ball dribble karte wa katurure hanu hoje soroje sana kusara ari gutwika mwana darukuna twika anyura mu bantu inota mukobwa ari abafana be nabana nabana bo bangana bifoto gutyo dutwika baramu shari wambonye yifuza kuzakomerwa amashari muri stade hitira ryoha katurori katurori ibitega bikuramo passe kuri babana katurori nanone afashe baro umusore aratwitse bimeze bite arabanza rya nifoto harya nifoto wambonye se sheri harya nifoto aratwika mana ibi ni ibiki urabizi mwese muzengurukero hiti murahanyumva muzengurutse high five katurori nanone rubitira sifuye match ratangiye rohita afashe baro afashe baro bamuzengurutse abakinnyi batayiga dore ubwana ukuntu babusimbuka we aramenyereye ibi byana nabyo biriyumva barabatsinda ikipe ifite abafana b'abantu bakuru nanone bafashe baro bafashe baro barapasanye biranze nanone barabatsinze umusore wacu rohiti bamuzengurutse ikipe yaraje sakisena birasanga iri gutsinda ariyeni irabireba nta kintu yabafasha sinzi rohiti batangira kumuvuna sinabyaye baramuvuna dore ibitego arubitira aratwibye baramuvunnye katurori ibitego ubu ngubu baranganya abana baratera baro basimbuka bikanga bari gusimbuka bimwe basimbukaga bikanga ibi ni ibiki banyarwanda baje ariyeni yababwiye ko nibasimbuka bazajya baguruka byanze byanze wa ruzingo n'ubundi nta mwana unyara ku kabari twari twarabivuze dore ngo barabatsinda turi se bigenze gute kuki mutari kuguruka turi kugerageza bikanga match achanak tabdil hota hua dikhai de raha hai dosto kasole tigers match rahindutse nanone ba tigers bari kwataka narase katurore akorino ibitego baragiye bagutsindira abana naje n'inshuti ze bisa nkaho bari gukina n'abana koko kandi koko nta mwana unyara ku kabari ibi ni ibiki dore ibitego dore amanota naje nanone ari gutwika ari kurya ni foto naje dore ngo barabatsinda baby foto tubizo half time ha igice cy'ambere kirarangiye bahise baza kureba alien yabo jadu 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 kya hore jadu byagenze gute ko tutari kuguruka ni pare izuba izuba nago ryarashe barebye mu kirere uyu munsi na zuba ryarashe kandi jadu izuba ritarashe nta mbaraga bafite jadu imbaraga zo zikura ku zuba izuba ritararasa na kintu yadufasha big sauce yabo yaguye minchishi Dukwa ngo cyatu na kintu yadufasha paka izuba rirashe dukora iki rero yatangiye gusenga ni n'umusoro usenga ni umusoro ushima imana nakuri usanga ruko ndu umusoro ushimwa n'imana n'abantu katurore igice cy'akabiri kiratangiye igice cy'akabiri kiratangiye batangiye gupasanya katurore gutera igitego umusore baramusunika dore umusore ngo baramusunika aparika nabo umusore wacu rohiti batangiye no kumuvuna kureba mu kirere dore imana ngo irumva amasengesho ye dore izuba ngo rirarasa aha izuba ryageze kuri jadu aricajinga izuba rimugezeho katurori
apasa baro ariyo umwana afata baro izuba ryaje imbaraga zaje umwana araguruka yagasana abana ibyo biri gukora hano n'ibisanzwe abana batsinda ibite ikipe nyacu abana yagasana abana baratsinze izuba uryo ubwo ryaje buno ni ugutwika bibira n'ibiki uriya ni jadu ni jadu uri gutwika Nichatu, basa na baru. Abana tarukurwa yere kanya. Tora abana bari kuguruka mu kibuga fata baru. Katurore, dori foto. Ari gusimbuka akarenga pani ya kanagamu. Aho, mutwike. Mani njenda tegura. Abana barabanze insinzi ku numwa. Abana bahise biyita numwa. Twa turi numwa ya rubanda. Katurore abana hakurino bapasanya baro batayigazi katurore pasanya baro abana barabasimbuka ibi ni ibiki bamwambura baro abana baraguruka fata baro dore umwana ari gusimbuka karenga pani dore ifoto abantu barumirwa biriya ni ibiki rugangura akiseri nawe byamucanze ibyo ari kubonera hano bisanzwe bimeze bite dore abana ukuntu bapasanya baro dore abana izuba riva dore ibitego umusa kutari kunkora mu mutwe none uriya mwana aratwitse umukobwa niko yavuze mwana aratwika hano bimeze bite akora ku kibuno cy'umuntu umugabo kutari kujya uratwitse umwana aratwitse katurore ntabwo rero iki match iri buze kugera hano dore abantu ukuntu bari kuzenguruka mu kibuga izi ni imbaraga za ya alien yavuye ku wundi mubumbe hey dore ibitego akisere bya mucanze ibyo ari kubonera mu kibuga nyagasani uko mbibona abana bari butsinde batayigazi abagabo bararebye birabacanga aba nabo barafana dore ibitego mu kibuga byijyanamo abana barafana twisige n'amarangi abana dore ibitego dore gutwika hasigaye amasegonda 25 bivuze ngo baranganya uri butsinde iki gitego arabarushije undi nota reka turebe ikipe itsindira igikombe cy'amahoro bimeze bite hasigaye 25 bimeze bite batega bafite baro raje nk'umukinnyi ufite egisipiriyanse amanukanye baro katurore aratera baro umwana arayifata katurore asigaye amasegonda make cyane yavuyeho yikaraga arikaraga aratwika ahagarara kuri pani amanota 50 kuri 49 arabanza rye ni foto yajyaga yifuza kuzatwika ngo bakamukomera amashyi ari gukina basikete bimeze bite ewana ubundi twebwe baratuza NBA itwara ikati baje gutwika abari butsinda igihembo nyamukuru ngo ni moto urakoze jadu baje gushimira jadu batayigazi rwose imitwe yabo irunamye batsinzwe abatonya ba panda fasi baje kwakira igikombe cyabo cy'amahoro mwakira igikombe cy'amahoro inzavumba utwana duto dutsindiye igikombe umukobwa vayo ngo ya bizu yawe se oya buretse wimera bizu hano ariko mu bantu reka bazane na moto binago nabyizira umugingo aryanye umwana ariko bari abana bagurukaga guti hari ibanga bafite tugomba kumenya ibanga rya bariya abana wabona baguze izaba hari inkweto najyaga numva kera batubeshya ngo abayapani bakoraga ngo kubera ari bagufi ngo mu cy'isi bakajya baguruka wabona arizo baguze uravuga ibiki umuhungu wanjye ari guseba bitewe n'ubushuti dufitanye umuhungu wanjye ahantu hose baramuseka kandi umukobwa niwe uri kubitera nagerageje kumvisha nisha uravuga iki nimba nisha ashaka gushyingirwa na rohiti ndi kumva ngo ikiri kubitera ni rohiti umukobwa ni ukuvuga ngo yanze umuhungu wanjye akurikiye umuhungu umeze nk'umusazi wa mwana rohiti bamwita umusazi ntibazi ko yakize baracyamwita idebe ipanci
avayo kwenye tumusazi na ago miribu uza kuchamuri chivasu ya baye muzima sige afite na kamoto ya tsindie mujikombi afite na peri mubgongo ubgo tayari kyoki pagal bolne se ye pata ni chalda kwenye tumu unu musazi muda sumane ngo ni musazi wa muruwe rugu ego na ago misumano tse aba sazi muri ya rero bajira urugu ego babarizu kwa munu musazi wa murugu ego onzi kategori me muri musazi wafite musazi abarizu kwa frenia harikrizi krofenia nubuko kubuku musazi aglomenia megromanania nubuko kubuku musazi psychopath harugu tumutu kugasangu munu nabuko yara sazi bjara shaguye or pagal yaba sumano ni nubuko kubuku musazi uwa kuisi mwet nahi hoti neru musazi na ago mjira limiti haramazi na menchi inu gwara su musazi harugu bariba yasu mga nasige yara sumye bitama sige afite mgenje पागलपन दुनिया को लगता है कि पागलपन है लेकिन वो पागल नहीं होते और कुछ पागल वो होते जो सचमुच पागल होते हैं अरे नबानु तू चेक कर अरे बसिम अरे वो बास्ता से चाने कौन समरियान नरिंद्र कुमार एरो का समरी मुंचा मचें बब गिरो कोनो बसाजे वो मिस बारु बिवे वो भी तगु मुसाजे Mipogari ambaye neza ya rachiza meze neza Mnichara basumano ni nini nubatazi batarasuma Mbajendo zanilewe akayoga mbe ningwe ira Mada, wiku yichara mbagamu Yugastani bari ikanzi Kipagirban Mwuko na wifuga garero Nervous wa kipawa hilana Muzi, na uramona kunurigu titira wabo na wasazi Uri gutitira maguru bikanze atangiye no gutuka abasaza buri ubwenge bwaje buzana na confidence atangiye gutwika gatuka n'abasaza mutekereza ko ndi umusazi yes koko nibyo ndi umusazi umukobwa wanyu nasajijwe n'urukundo mukunda nasariye mu rukundo rugwanisha yagasana umukobwa niwe yari ikanze umusore ari kumutungura amuza mwitari nk'akana k'imyaka itanu ameze nk'agashuti ke none umusore yatwitse yakize bidatinze bahise bajya no kumazi yamenye n'ubwenge bwo kujyana icyuki kumazi yabaye nk'amabano amabano nawe asigaye yatwika asigaye ajyana ibyuki kumazi arategura bimeze bite nuko tugatangiye bakise ko imiriga ya yazanye umukobwa hano bimeze bite Ati byabaye nagukozeho Ati ndu umupfu no mukobwa Ati sa ni ibiki nakoze nazi Okay Baje kubyina kumazi bari gisavuga ati ni ibiki nakoze ntabizi Bari bamaze igiye babana nk'inshuti ziraho Umusore yabaye muzima Bega icyo kice nabo bakijyana. Hayla hayla ati byabaye ubwo wankoragaho. Hayla jata rasgaire. Ati nge mfitemo ni inyota. Igata barasgaire. Yazanye icyuki kumazi. Bega yabaye muzima ari gutwika. Ndaje mu kanya. Reka mbenwa kumazi. एक बहाना छुलिया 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 हे प्यार था ये पुराना कह दिया कह दिया कह दिया फिर कोई घटा बरस गई रे
चाहे दिन हो चाहे रात यूं ही बैठे करें बातें प्यार हमने बस में कर लिया हैला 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 जान तरस गई रे फिर कोई घड़ा बरस गई रे हुआ हुआ तूने छुआ घटा बरस गई रे barakwereka ibyo byarabaye barakwereka abana bari kugenda mu nzira bari kumwe na Jadu wabo bahuye na baba motari abamotari Os dentro bahut ku kuki muhagaze wa munsi nitwabonaga muri gusimbuka jao musimbuke ngabane musimbuke jao is ragman niki kiri mu gikapu no suraj chal gaya jado ko bachana umurabizi twirukanze bacaho ubwo izuba ridari nari kintu cyatu yabafasha ni masanya ni mukoroba bimeze bite nya barabakurikira barabakurikira bimeze bite katorori hey mwana yabateze biye barasigara aba bana baratwika katorori ye abamotari barasigara bakurikiye abana abana bafite ya jadu yabo mu gikapu ni kaka alien sinzi Amotari bakurikiye barashaka kumenya aba bana ubushize bagurukaga gute Sasuyu Chadu yaramanutsagwa muri kaburimbo. John arayibona, abona umufuka uri kugenda. John yabonye umufuka ugenda. Yarayiboneye. John yarayibonye aza kuri telefone. Katorori. Afane ndakiboneye. Ni cyaki alien. Dore police ngira hagera. Dore police ngira hagera. Bimeze bite. Police alien barayifashe alien barayifashe ibi ni ibiki afande nge nayiboneye irimo hariya neza 5 kwa 5 alien barayibonye abantu nawe urabaza ubushakashatsi bwabo bahita bayitwara bakajya kuyivumburiraho bakayikiniraho bakayiteragura ibintu niko babaye ako kanya musore yaraje rohit arayitwara aratabara rohit na rya gari rya rishashe bamuguriye bimeze bite fire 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 hey murekere ukurasa mugurikire yeah barakurikira bimeze bite rohit avaye ni gari rohit avaye ni gari rya dore umwana mu kirere ari gutabara alien yamuvuye sinzi abantu barashaka kuyifata barashaka kuyifata yeah kugera no yarakubiswe Chadu yarakubiswe kumbe ni baba jinga we big bag mekehe musuzume kirya gikapu musuzume barebe ni iki kirimo tarareba ni iki kirimo Mujeri nashaka umuntu ukora kuri alien yamuvuye ni inshuti ye yeah
Aba ni bamwe bahanganye bapfa n'umukobwa barapingana. Asigari na muzima turi fresher. Turi fresher. Hey! Mujeri aramutamika. Bajega bamumenyera. Acirwaye mu mutwe kubwo nkwari ikibazo. Kubitira abajinga. Yeah. Ntambabazi. Abantu batamubabari yarwaye. Abantu batibuka ko umuntu arwaye. Kuramo munyururu. Ndabakubita. Hey! Munyururu w'ijosi. Nabarara bamwikaritsiye. Mutwe. Mutwe. Hey! Mereza icyo giti. Yafata igiti. Yeah! Punch! Faya wapi! Punch! Kura amenyo cyajyaga kimumenyera kirwaye. Nta mbabazi cyamugiriye. Umuntu utagirira imbabazi umuntu urwaye mu mutwe. We! Kigoryiwe. Police! Atarajya kuri police. Baramufashe. Baramufashe. Bimeze bite? Baje kuri ya alien yariri mu gakapu. Barayifashe. Katurore. Afande sinakubwiye nge nari nayibonye. Kigoryiwe. Kureba kumbe harimo ibyatsi. Alien ni mbagiye. Ni mbagiye ryari? Icyo tutazi. Alien yariri mirihihi. Uyarikanga. We. Jo. Genda. Jya mu rugo. Jya mu rugo. Lekin jadu tum bhagi kaise? None se jadu wacitse gute? Wirutse ute? Jadu yaje kubaganirira ni babana. Nirukanse. Cyagiye ubwo John yaragiye gutabaza dore ukuntu byagenze ni gutya. Cyagiye agiye guhamagara Alien iragenda ifata cya gikapu yuzuzamo ibyatsi. Uyu munsi waherukotse ni fresh. Musore yaje yiruka. Polisi yatangiye kubijyamo ibintu byabo. Henanga. Yeah. Rohit. Rohit byagenze gute? Mama we. Ejo kanje stari muje dekha tama. Uburyo nabonye afande kana ari kundeba byaducetse. Kama jato ko kanyor chupana ho kama. Tugomba gushaka ahantu duhisha jadu. Ni bhar gaye hue. Nahi. Mumuza ni wanje. Oya iwacu aba ari sawa. Kuko nta muntu watekereza ko iwacu twahisha alien jadu kandi ari inshuti iwacu turi inshuti y'umuyobozi wino. Kama jato ko lekara. Giye gufata jadu mujyane mu wundi mujyi gushaka umurinda ashishuru kardi polisi nitangira gushaka nyame kahibe nicyo nta hantu hamwe wahisha jadu ku isi yose kuko isi yose imenye ko ari alien cyangwa ikivejuru cyaje ku isi hose bashaka iske jan bacane ka yeki rasta ari uburyo bumwe bwo gutabara ubuzima bwa jadu kiye jahan se aya he nuko umwohereza aho yaturutse nibwo buryo bwonyine Wahi wapas bhit. Kuhereze jadu ya turutse. Jadu sa mojik. Oye mama, nga munu watukwara jadu wanji. Koi se hadbi. Nga munu si jeru mukuromo jenjiri musim. Mayara mufu ye baba inchuti. Anti. Anti. Anta rafugu kuri. Tu makeli sari dunia ka mukabla ne. Uri we njine nagu argu anyisi. Nagu argu anyisi. Aturi. Jadu nagu ndi bujende. Jadu nene agashaka kujenda. Narashaka kwigumanira ni inchuti ye. Akigumira ku isi sinzi jadu jadu bicharne ka dukh to sakka hoga abantu bose barababariye batandukanye magar tere jaane mein hi teri bhala ari ku buzima bwawe bwiza buri mu kuba kwagenda jadu ni ngenda jadu nago nako yagenda naho nje yeah Turori. Jadu naga sha kugenda. Iske matla. Iske saat wo sare shakti bichi. Jadu icyo sha kuvuga nagenda ni imbaraga ze bizajyana. Usinukidi. Imbaraga yari yarampaye. Bise ngo jadu nagenda uyu musoro azongera be nkuko yari ameze. Icyo kibazo. Yagasani.
mama yari ikanze Shadu nagenda umusore azongera nkuko yarameze ashobora kongera akaba nkuko yarameze Jewe wihangayikishwa nanjye Shadu nubundi mbere nari mbayeho tutarahura zongera mbeho nkuko nari mbayeho nta kibazo azongera yibere kwa kundi yarameze genda mwana wanjye mama yararize Aturore Mama yarababaye Yaje akurino Barebe ukuntu Shadu bamwohereza iwabo Shadu bashaka ukuntu bamwohereza iwabo Bemeze bite Ibiki biri kuba Yaje kongera kohereza Rohit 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 Turamatara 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 Turabizi Ariyeni iri kumwe nawe Wona fandi Gasani Yikangamo Amare hawale Yo Ariyeni yiduhereze Katurore Inzu yawe twayizengurutse Inzu yawe bayizengurutse Arikanga Hamdasta ginenge Tugiye kuba ari 10 Iyo Ariyeni nutayidushikiriza Inzu yawe turayataka Ubwo nyine uraba usuzuguye leta Ako kanya yohereje amajwi mu kirere no batangira kumusubiza Kabiri Jadu kora maji kumbe nta zuba rihari Iyo nta zuba rihari nta kintu Jadu yakora Nta kintu yakora Kane Musore yararebye abona mu kirere batangiye kumwoherereza ubutumwa barasubije bifuza ngo ubwo bagiye kuza icyacyo gashuru kivayo barifuza gufata Jadu aho kugira ngo abantu bisi bayifate bajye kuyikorera ubugeni bwabo bayiteragura ibishinge ngo ubushakashatsi ano barakinguye abana bavayo urugo nyine rw'uyu musore hiberamo abana kuko nawe yari umwana avuye utwana abana barakora iki hano mukobwa na wavayo na mukecuru uyacinyuma mu gikari bimeze bite kugera inyuma bamukubita izuba katurori polisi yapanuye abazungu baje kureba icyo kivejuru katurori umusora kwipera hano arashaka gufata Ariyeni byibura yisubize mu cyogajuru yisubirira iwabo abisi nawe urabazi bayifashe kuyijombagura ibintu bayikoreraho ubushakashatsi budashinga katurori bararebye Ariyeni bose barayiboneye ikivejuru barayibonye duragasura neza nikaraza bafite makantu kagashusho bararebye barumirwa Rohit polisi Rohit bazengurutse arahabale kardo duhereze iyo Ariyeni ndanze bat karo nahi to hame tumhare sath widwatiriza gukoresha imbaraga wa mwana we katorori mese aapke hawale nahi karne wala chilo ukora ibyo mushaka iyo Ariyeni ntago ayiba bakura yimbunda hariya baranakurasa ati wowe uri mu bugambanyi uri kugambanira isi ukorana na Ariyeni sha hariya bagushinja dosiye utarunazi ati urashinjwa kugambanira isi ibaze ibintu bakorera umuntu wagambaniye igihugu uyu bakubise bamushinja kugambanira isi akorana n'ibivejuru dore ngo arakubitwa abasore bagiye barakubita umukobwa arareba barakubise kandi bano bagabo bafite ahantu bakubita ku buryo niyo warokoka biriya bipfunsi byabo mu myaka iri imbere bigutera kanseri barakubise yanze kurekura Jadu yaramutabaye Jadu niwe wamuvuye babaye inshuti ashaka kumurekura katurore suri barakubise yanze kurekura Jadu bimeze bite yafashe Jadu yanga kurekura yafashe Jadu yanga kurekura
Shadu dore ngo baramutwara. Alien dore ngo barayitwara. Bimeze bite? Kokanya nakubwiaga abantu ikivejuru bona nubwo bagikoza amaboko yabo. Nakuri abagifatanga nk'incuti hano. Dore ngo baragikubita mu ncundura. Dore ngo baragikubita mu ncundura. Sinzi. Munchundura. Munchundura. Bimeze bite? Yo. Ariye ni dorukuntu bayizamuye. Bona nubwo bayegera nibana yikoraho. Kirazira. Atorori. Yo. Yeah! Police! Alien, if I could be some of you come your child, it's coming to I'm look. Probably the teens you can eat to rush to about 2 hours. Musuri Arakubi squee. Rohit? Rohit. Mitchell. Naguna Musiga. Rohit. Ma. Jadu Kama. Mama Jadu Ari Hehe. Ujadu Kulige. Bamutwaye tamu amen mene sa pyare si do ati nago nigeze mbona urukundo n'ubushuti ngaburiya ko dilli se america le jare ati nchuti yabagiye kuyijyana deli bayijyana no muri america ijadu ke yasano nimba ushaka kwitura jadu ibyo yagukoreye tuye hi vakte bete genda umutabare kuri inchuro genda umutabare bitkarde ki dunya me insaniyat ubereke ko ikiza kikiriho badahohotera Ariye ni gutyo ureba genda utabare mwana vayo mama wamuhaye uburenganzira ati genda utabare Ariye ubereke ko ikintu cyiza kikiri mu isi Ariye barashaka kuyihemukira bayikoresha ibyo bishakiye uyu yaje hano Ariye dore bayizanye bagiye kuyijyana deri nibayikura deri ni mu murwa mukuru bayijyane muri Amerika katurure yo Katurori. Yeah, musore, aje gutabara Ariyeni. Bayisubize iwabo. Hey, dore ukuntu amanuka arashaka gutabara Ariyeni. Yamugiriye neza. Babasha kumera nk'abandi bantu. Katurori. Ariyeni hano bari kuyipakira. Bari kuyipakira. Bari kupakira. Hey, sore yaje mu police kuba police arashaka ariye niye hey punch yeah yaje arababona ariye naho bari kwitwara arahabona hey sore ucece ariko nakintu numvishe buretse kuba komanda sigye afite imbaraga akura kuri jadu usanga ikibazo jadu agiye ashobora kongera akabura ziriya imbaraga afite ese bimeze bite katururi yaje hano aho bari gukontrolera ayikurayo ariye niye ayirenza kajugujugu yari giye kwitwara arangije arayimanura sora va yarasimbuka ariye niye nta kibazo igomba kugira inshuti ye bimeze bite arashaka kuyitabara hey atariye ni chatu chatu amatara arabura ukamenye ko cyacyogajuru cyaje cyacyogajuru iyo kije cyaza ariye na matarafaho katururi yeah shinzwe umutekano binjira mwana bakurikire abana nabo baje tujye gutabara jadu jadu ni inshuti yabo bimeze bite katururi tumno wowe kugirana imbere bahuye n'abana jadu jadu bongiye kumubona bimeze bite Arrête, tiens,
bitware cyane katurori chatu hey muri ryo shuru musore baramushinja kugambanira isi baturitsa n'ikiraro tuzubaka ikindi yagasani abapolisi bafite gahunda wafashe alien nkiri amafaranga arimo ibiraro tuzaba twubaka ibindi barashaka alien igiye zavugiwe ibivejuru abana kumbe bari hano kureba ni ibyana byari bitwaye ruhita riheshe kanange mukomeze mu mushake kuyikatisa katisa kumbe ruhiti yafashe jadu amushyira kuri bya bigurutu mu byabo bajyaga bakinisha bimeze bite ni we na jadu aragira ngo arebe ko yamugeza ku cyogajuru kije gutwara jadu gisubirire ku isi y'iwabo mu isi ya cyenda jadu tangira kubona sinyari hano tangira kubona sinyari bari hakurikiriye bari hakurikiriye ni bene wabo bimeze bite ukanye cyogajuru barakibonye baje gutwara mugenzi wabo yeah yararebye abona icyogajuru icyogajuru cyaje icyogajuru cyaje cyaza alien ye musore aracyaza arashaka kwinjiza alien yigendere basigare mu byabo gusa ngo nagenda ngo n'imbaraga yari afite zishobora kugenda mbega kongera kabipanci gakera mu ishyamba cyogajuru cyarafunguwe umusa turi cyogajuru baturusha tekinoloji ariko tubarusha furisheri dore ukuntu dusa bakinguye hano cyogajuru kirakinguka wabonye siriya niyo transporo y'iwacu iti yararebye umusa dore bene wabo ni tugufi ya shawo nitwa jadu jadu genda nshuti yanjye sateranteza bose baragutegereje jadu nawe yarababaye kuba nagiye gusiga uyu mwana yuke ngo namusiga arongera mbere uko yari ameze ipanci nyine nk'igitandatu aturori jadu yafashe inzira yerekere ariko nawe yumvaga atagenda kubera uyu mwana yaramubwiye turakoze yaranakoze ku bwa buri kimwe amusubije iwabo n'abamugeraga amajanja bashaka kujya kumukorera ibintu by'ubushakashatsi ntamenya abantu barategura jadu uko byagenze yasubiye mu cyogajuru kimujyana iwabo cyogajuru cyaciyeho umusore yasigaye hano cyogajuru cyarahagurutse cyerekere gicaho cyogajuru cyaragiye uyasigara mu marira inshuti yiragiye si ibyo gusa ngo n'imbaraga ze zishobora kujyana nacyo inshuti yaragiye umwana arareba cyogajuru nuko cyarenze areba sasa icyogajuru kugenda atangira kubura imbaraga zo kureba yibuke yari yarakize amaso bitewe n'imbaraga za jadu amaso dore ngo arongera akagaruka
dore ngarongera karibwa namaso kureba bikamunanira ubwo tayari mu gitondo ibinyamakuru abatwika babonye ngo abashaka views umwana mu binyamakuru nta wundi uri kuvugwa uyu mwana umwe rukumbi utwika batangiye kumugarukaho ewan uriya mwana ubundi Rohiti Mahira ngo yarekuwe na polisi bivuze ngo polisi zimifunga Brazilian correspondent Kasoli uyu ni politiki kuri Z-News ndavugira muri Kasauri ejo ahise nibwo urukiko rushingiye ku bimenyetso by'uko Rohiti umutwe asa nk'utuzuye nibwo bamurekuye ariko abantu bateranye mu mujyi wabo muri stade kugira ngo bayicubahire Rohiti Mahira Rohiti bari gufata nk'inshuti ya Alien yerekanye urugero rwiza rw'ubushuti ndetse n'ubumuntu ubwo yoherezaga Alien akayohereza ku isi wabo reka twese tumuhe ikaze stade yarateranye imuhe ikaze uyu mwana yigeze gutwika kera aravuga ati umunsi isi yose zifuza kunsuhuza dore ngo baramuhagurukira uwo bafataga nk'umuntu utuzuye dore ngo baramuhagurukira bakamukomera amashyi byaje imbere y'abantu ni Rohiti bamukomeye amashyi mama yararebye Rohiti yigeze kubivuga ngo umunsi umwe azaba igitangaza none arabigaragaje abaye umugabo w'igitangaza Ibuka yajya garimba avuga ati umunsi umwe abantu bose bazifuza kunsuhuza banandira ho serifu dore ifoto dore gutwika sheri wanjye nica mama yararize banjyaga bavuga ngo nabyaye umwana utuziye none dore aratwitse ngo ni mama gusa Rohiti akongera gutya akareba hejuru ndagukumbuye Jadu akumbuye Jadu yari inshuti ye arakwereka umusore ibyo byarabaye yarekuwe yajana ariko ibyo uri gutekereza ndabizi yarongeye nyina burazambaraga na bwa bwenge yongeye nyina ba nk'umwana Jadu yasubiranye imbaraga ze ariko urukundo ngufitiye ntabwo yarutwaye wumvisha abandi bakobwa uraza umukobwa ugukunda ufite ikibazo mu mutwe utameze neza mu gihe winatana gukunda umaze ukwezi udafite akazi ibaze watekereje kuri intwari ibi bintu urareba iki uwaguhaga imbaraga zituma uguruka yaragiye ngaho dupasa iyo baro yararebye nta mbaraga agifite Rohiti twigendere sheri nzagukunda nubwo bakwita ngo uri ipanci mujyana umutize no kubikomo ubuhinde babara ku mukobwa ariwe wambara ibikomo gusa nyine baba gusuzuguye koko sore rarakaye avayo kubita ishoti imbaraga nimba zivuye imbaraga zari zaragiye nimba zivuye Rohiti nawe arikanga yagasani bariya bariruka barizamuka mu kirere Rohiti dore baro bari uzamutse mu kirere umusore kuyireba ntago ari kuyireba yakurya iriya ntago ndi kureba yakuyemo rinete abona yongeye kureba yongeye kuba muzima yongeye kugira imbaraga ndi kureba we noneho ndi kureba neza Jadu yangaruriye imbaraga zanjye bimeze bite kumbe reba kurya iriya kumbe Jadu yaje amuzaniye imbaraga isubirirayo noneho yamusigiye ku mbaraga z'ibihe byose mbega asigara atwika yaravuze turakoze Jadu urakoze Jadu gusa hari ububonye umukobwa umukobwa yari yemeye kumukunda tuzuye ameze nabi mu mutwe none imbaraga ziragarutse ubwo ukahita umenya ko umukobwa ari uwo uwo mwabanye mu bihe bibi utazacikwa n'izo ubutaha utu ni twa duhinde twa buri cyumweru nabemereye imana ibahe umugisha yari umwe ku mubumbero ke umusore ushimwa n'imana n'abantu abamuzi ntibamugereranya abamumenye ntibamushidikanyaho cawu cawu ndacyari n'utukoryo ndacyari n'ubugeni ndacyabafitiye ubukorikori butandukanye cawu cawu